mbega kari hehe basha umviriza ariko kuri barakuzi siko yana playinze video za ngayibaza umuntu wagiye kuja kwifashisha yaravuze mwumve ngo ubujye abanyamurenge babavuga abanyamurenge baranshimiye ngo bose baranshimiye ngo ndumuvugizi reka mbumvishe ashiraho ngarura uruhare rwa leta y'u Burundi mu gutabara abanyamurenge no kurengera abanyamurenge bararusi bantu bumvize iyi mvugo niyo murundi ko yani umunyamurenge ngo bavyumve yego sawa ibitero byose bizazaga biba hariya zazaga ziba ziri kope zatwirwaneho n'abari abamayimayi bakorana nabo mu kwibinka kugira ngo bagaragaze kurundanya inka zose zije mu gihamba inka zose zihunge zive muri kara karere bazijane bazinyage bazishanirira mu gihamba niyo ari gahunda yabo ariko abarundi bagaragaje kurwanya abarundi bagaragaje gukora iyo bishoboka iyo bwakavaga kugira ngo bacunge umutekano w'abanyamurenge bageze mu minembwe nkuko twari tuvuze abarundi bahamagaye abanyamurenge mu minembwe barababwira bati twaje ngo dufatikanye kuri Sarede Tabara twirwana hirabananiza kubera ko twirwaneho na Rede Tabara barakorana kandi nyiri twirwaneho ni nawe nyiri Rede Tabara ba bantu uburundi baha amafavera ngana gucyo ntihagire numwe avuga ashobora kuvuga ati murabesha mu Burundi ntaho njya bwo y'abanyamurenge ko tubayeho neza badufashe neza mugabo agashimagiza u Rwanda mugabo ugiye kuri abanyamurenge bahungiye u Rwanda bamaze kwicwa bicirwa mu Rwanda banganike ibeshe mu Burundi hari umuntu aricwa eka ninde nta munyamurenge turabona yabujijwe ikintu na kimwe abanyamurenge badashobora gushimira leta y'u Burundi yego niyo ngo baswara bavuga ngo shukurani ya punda teke iyo aza kuza aje kurirana natwe twari kumufata nk'umutabazi ariko kuza n'incuro umushumba nkawe ugahaguruka ukaba ngo ntabanyamurenge baguye mu Burundi ngo abanyamurenge baguye i Rwanda ukirengagiza umwobo uhamzemo amagufwa y'abanyamurenge hariya mu Gatumba turi no kwegereza kuja kwibuka igihe bicu ibi rero binafitanye isano uzarebe buri gihe iyo hatangiye tugeze mu kwezi ko kuja kwibuka hagarukamo i Burundi ntihabura igihe hakogwa ibiganiro nk'ibi ababacu bo muri twirwaneho bakorana na FPR bagaragaje inshuro nyinshi zifatika kugira ngo bakore ibyaha babyitirira abarundi bigeze no kuza bategura amajenoside ngo bavuge ngo na abarundi bayakoze ibyo bigahuka byose tukabyamagana tukabivugiriza induru erega nuri ya pasteur mbaye hagaga n'umukozi wa leta ukomeye nawe aravuga ariko ijana uruhare rwiwe mu kuvugira abanyamurenge ntibaruzi amagambo azavuga ntibazi impact yayo ngaho reba ngarura mu banyamurenge ngarura wavuze ngo Kaminzobe ngo impamvu yariwe ngo nokubera ngo inzara y'abakongomani umunyamurenge buriya niyo nyamiryoshe kubujya ari bwigihe c'amapfa aha nahone abantu bagwiye kumenya abo bantu ingene biba bitwarako ndabisubiramwo none bashaka undi muntu musha ufite izina wakoreshwa kugira ngo none hazane ibitekerezo bise nka hari bisha kandi kuri both side iwe ava ndetse no kubo abwira ibuye rimwe ry'ikinyone zibiri muri make abarundi bahite bumva kuko abana babo bagiye ruguru batagiye kwica abanyamurenge singuye na pasteur yabivuze bahite bumva kuko umushumba yabivuze ica kabiri n'umunyamurenge avuga ati ibintu bivuzwe none na pasteur Mbaya haga izo zose izo baseba wikirangirira izo ba pasteur Kiyana bavuze ushobora kuba ari byira ni propaganda sibyo inde munyamurenge atazi ineza abarundi badukoreye none kubera uyizi bikakuranira kuyivuga we uri iki ntiwobura ngaha ariko kandi muri wewe ari muyize nyiroga bari muri wewe yego ntiwobura ngaha uri umunyamurenge ari ntuzeye Zarias ari muri wewe ntiwobura ngaha uri umunyamurenge ukorera FPR ukorera n'abandi Mbayahaga guza akaza kuri ntuza kuri YouTube yarangiza akavuga ngo abanyamurenge ntibaza umwanzi wabo umwanzi wabo n'u Rwanda abanyamurenge ntibaza umwanzi wabo ni Zarias Ruberwa abanyamurenge ntibazi umwanzi wabo ni Moise Nyaruga Stadire wewe bariko bategura iyo genocide ya bene wabo twera ngo tubabwire ngo muri shuka leta mushigikiye ni leta y'ikinyoma ni leta y'ibyaha ni leta y'inkoramaraso ni leta y'ikikarimbura
kugira ngo tubabwire ngo leta y'u Burundi ni leta y'imvyeyi ni leta itazigisha amaraso. Ibo rero niba baraje kugushaka baje kugushiraho urubanza bananiwe, baje kugucuranurira ibitekerezo byabo imbuto itareze, baje kuguha imbuto itera, baje kuguha amagi y'amahuri, sivyo? Ibintu byacu rero mushumba agenda bireke. Aha nahone abantu bagwiye kumenya abo bantu ingene babitwarako. Ndabisubiramwo, arareba conflict ziri hagati y'igihugu cy'u Rwanda n'u Burundi. None agashaka gufata umunyamurenge, tugire groupe y'abanyamurenge nini ihamya ngo ko kumwanzi w'umunyamurenge n'umunyarwanda, sibyo? None ga nyine justifie rero kuba muri Kongo kw'abarundi. None bamaraga kubatuka ejo n'abanyarwanda n'abanyamurenge bari mu Rwanda bagirega insécurité batangira bavuga ati okay nabo bongere bagire bya bitekerezo zambaye. Ubwo bivuze ngo nabo bazosura bavuga ngo bazobabwira mu Rwanda tese ko mudahagurutse muze ko hakana biriya bene wanyu bavuze. Ariko uruvugundu wenda ukiraho hari ikindi yavuze ngo wenda twari tugisize kandi naco numvise kiri ku banyamurenge atabanyamurenge mahoro n'abandi bo hanze hari amafaranga batanga atari ko se amafaranga atangwa arashika none hana nabesha hari nayo yavuze Yazarias ngo bamuhaye ibihumbi biramureba kuba yashitse amafaranga atozwa akagenerwa imfashanyo zija mu munyamurenge mugabo akaca muri uwo mudamu nimba ari ntuzeye yitwa ntuze kibasumba amafaranga cyaseke hagati yabe nakanyikiraho nyene kwa kanyikira muri kanyiki nyene na kibazo bagoma no gukora audit y'amafaranga atabareba. Ese ubundi mayahaga ninde muri office gukora audit y'amafaranga ko yashitse cyangwa atazashika tuzomufotorere ngo tumubwire ngo runaka bamuhaye ifu res Yeske ntiyobaza yamara gushika mu akanyiki akanyika anyikira mifuko itandukanye yabo bantu bari washa hagasubira niyo yajava mugasubira mufuko wa naka oya ahabwo muri make ni nk'intera hamwe n'umukobwa ari interesse gute kumenya ko amafaranga kibasumba yohereje kuko niwe yashirije ngo amafaranga ngo azatanga ameze nk'intera hamwe muri Kongo ishobora gushaka gukora audit y'ukorera i Kigali. Hari n'amakuru numvise yuko mujya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari amafaranga atozwa hagati mu banyamurenge nyene kandi acamwa bino bihugu nyene kugira ngo azashikira abanyamurenge. Ivyo navyo no kuzomenya neza isi yofashanyo yoyo nimba ica mu Burundi ishikira kuri inde ica muri banki yihe abantu babimenye neza kuko biteye amakenga navyo nyene leta y'u Burundi navyo ni kudufasha kazona bikurikirana navyo nyene no kubimenya. Numvise ngo dufata ari kuvuga ngo kubera iki abanyamurenge batakoze space yo kwamagana audio y'uriya musaza tuyahaga ta mwanya dufite. A world of stories. Murakaza neza nshuti bakunzi ba Afrimedia live aho muherereye hose ku isi, mbifurije amahoro n'imigisha biva ku Mana. Ndabizi wowe ufunguye video urashobora kuba ari ubwa mbere ukanze kuri Afrimedia cyangwa se usanzwe udukurikira. Buri wese ahawe ikaze, utwandikire muri comment tubwire ngo uri mu kihe gihugu cyangwa se uturebe uherereye mu kihe gihugu. Upfa kuba wumva ururimi tuvuga, uhawe ikaze kuri Afrimedia live. Ibyacu nakagaruka bigenda bigaruka kandi nubyishimira rero ubu umunyamuryango ukandi subscribe. Muri kumwe na Director Gabi ni ugiye kuba abayoborera ibiganiro. Aha dufite umutumirwa cyangwa se umushitsi. Nubwa mbere tumuhostinze MMTV1 CEO. Undi munsi andi mahirwe Gabi. Amakuru. Na mahoro. Yeah. Twishimiye rero ikaze ryanyu ndetse no kuba muri studio za Afrimedia live. Yeah. Iyo ni slogan ya MMTV1. Undi munsi andi mahirwe. Yeah. Iyo ni slogan ariko buriya ni yawe gusa cyangwa ni y'abantu bose? Ni yacu. Ni y'abantu bose baye muri. Nyine ni kuvuga ngo ni undi munsi andi mahirwe. Buriya yahekanaga n'igisa n'icivugo kivuga ngo muruhe undi munsi andi mahirwe turi barya mutuma tukabatumikira kubatenguha yego yo muri uwo munsi sasa twabonye. Yego turi kumwe na MMTV1 cyangwa se Muvunyi. Reka ze kutwibwira yibwira abakunzi ba Afrimedia mu buryo busa n'uburambuye cyangwa se bugazutse. Murakoze cyane. Ku mazina nitwa Muvunyi Steven, nkorera ikinyamakuru cha MM TV1.
ariko I think uzi ko wagize uruhare rukomeye mu guhitamo izina M&M. Gabi rero afite uruhare rukomeye mu kugira ngo iri zina ryemezwe. Abakunzi ba M&M bazagira uko banzi bakazagucaho. Urumva buriya nayo M&M arazambaza atari ko ngo M&M ngo amazina amwe ngo ta nigeze kubona ahari umupasiteri mwigeze kuvuga ngo amazina asigaye aba ku macano ngo ugasanga ngo zimwe ni za M&M ngo ni za iki tamenye ko ubusobanuro bwayo ariko buriya M&M ni impine z'amazina abiri. M ya mbere representing izina Muvunyi, M ya kabiri ikarepresentinga izina ry'umufasha wanje ari we Munganyinka. Ndanamusuhuje cyane ndetse hamwe n'ingabo z'iwacu zose bari abahungu. So niyo yumva rero M abari impine zayo mazina yacu twebwe. Ndahinduye ahubwo Munganyinka uze kureba ukuntu yishurira M yiwe yishurira M niyenda iyo pare yawe reka nemere ko yabaye ariko bura niyo tware kugira MSTV urumva yari Muvunyi Steven cyangwa SSTV Steven na Sifa zose uzari bihekanye kabisa uze kureba ukungenza muri abakunzi ba M ko nyine nawe arimo mu bantu bakoze mu jengo y'izina nawe. Yes, M&M. Nuvuga ngo ni televiziyo ya famille se cyangwa iyi ni imwe nyine mu bikorwa by'umuryango cyangwa se nimwe mu mitungo y'umuryango. Niyo mpamvu rero twese tuyisangaho. N'abana b'abahungu na Dr. Nathan na Pastor Elan. Tugihereye aho ngaho tugiye kwinjira tugiye gukora ikiganiro n'uyu mugabo afite ibintu byinshi agiye gukontraduiza ni Bishop Pastor yagiye avuga wo mu Burundi. Mbabazwa nuko atari je nsarukira aba bantu yaba ari je ndabasarukira mbana maze kugira conference of press hamagara abanyamakuru nkababwira nti ibiriko biravugwa nibi twagomba duheze duhumurize bene wacu ntihagire ikintu bikoma. Leta y'u Burundi nta muntu bikirirukako nta muntu ikirarondera ivyo bamoyizanye abagabo bariko baravuga ibyo bazari yasurubiye bavuga ivyo abantu bo mu Rwanda bariko bagiriza Burundi ibitutsi batuka leta y'u Burundi ibitutsi batuka umukuru w'igihugu n'inzego ziwe mumenye yuko ibyo twe bitaturaba ni vya bene wacu bamaze kuyoba bamaze kuja gukora n'umwansi mugabo twebwe mutekane murazi ko Barundi badukamiye badutunze neza sivyo rero ko batabivuga hari cyabigaruka kibazo atari karahasegura ataraseruka kubera ikintu Dr. Azawuse bitereka sivyo atari karaseruka kandi bari ngaha ariko kandi bagumubagenda gumaguru batinya nde batinya boss mukuru bafise boss abakoresha batinya nde apotre ntidushobora leta y'u Burundi iri kwibwira amakenga kwano bantu na cyane kwa zino ndongozi z'abanyamurenge bari ngaha mu Burundi. Leta y'u Burundi ahubwo abanyamurenge bari ngaha kuri kibonye ne ahubwo badabwira abashefu bati kweke mutavuga ati kuti bene wabo badahaguruka ngo bavuge babanyomoze. Icya kabiri ati abagereranyije n'umujura waje kurara mu rugo yita umuntu warushe aravuga ati yarushe aje gusaba indaro n'icumbi kugira ngo aze gukingurira abandi bajura ninjoro. Genda guhakarorero kera abasuma binka mu kwiba babitegura igihe kirekire cyane kubera zo kwiba kwa naka muri ba basuma hariho umwe bazurungika imbere akabanza akagenda akiyita uvuye kure yarushe ashitse ngaho bwije akahakinda bakamuzimana bakamugaburira bakamuha amazi akoga ibirenge bakamusasira akabona ko bose baryamye n'ingene bugaye ibintu byose na serugo mwe yajya yumva batanguye kubona we ntiyabajya kwaka indaro yabaje ku kazi ki yabaje ku kazi sivyo yafise hari n'igihe wanashaka mu byo byamugenza izo njya bayo ko basangira n'abandi yabafise akantu gatera itiro agati agashiramo ati no bamara kugona bagasigara ari maso akugurura inzu yamara kugura inzu
ba bandi bagenza baza kwiba bari inyuma y'urugo yego niwe yaca yumva ko abubura acabagira agasinyi akugurura irembo akugurura inka bakazishorera so bakazijana bamara kuzijana agaca agaruka mu nzu agasubira kugara akaryama agatangura kugona kandi ari maso kugira ngo nibavyuka bati turibwe tabara avyuke mu bandi uzi icyo yavyuka akora yavyuka aba ahuvye amatohoza ahubwo akababwira yuko we zaciye harabizi uravyumva agaca avuga ngo duca kubera mu byo bakora haba harimo n'amasa ashushe canke iki batahateye aho zaciye ngaho sivyo ruyeri kugira ngo baronderere aha nazi kazaciya rero mwene uwo muntu ni hatari ndabigereranya n'umuntu rero nibi turiko turavuga ubigereranije n'uwo musore n'abasoma b'inka uyo muntu yase kuvuga ntiwumva yuko hari banga bafitaniye n'uwo ni wa wundi yaza imbere ni wa musuma yaza imbere akaza agasaba indaro John yama mu nda y'indege Amerika akorera oni uyu munsi ibi byose biba arabibona ikibazo abanyamurenge bafise n'icyo badafise ngaho Burundi arakizi mugabo n'amakenga turabuze amakenga kamere niyo mpamvu duhostinze niyo mpamvu iki kiganiro ariko ntibibuza ko twinjira muri kugira ngo tubanze tumenye tumwumve tumusobanukirwe ariko intego y'iki kiganiro nuko hari ibintu byinshi atemezanya n'ibintu Pastor Mbayahaga umushumba Mbayahaga wo mu Burundi mu gihugu cy'u Burundi avuga kubera iyo mpamvu rero tukaba tugiye gukora ikiganiro gisesengura cyangwa se cumva bimwe muri ibyo ngibyo mu yindi kote cyangwa se muri perspective yindi kubera ko ari ubwa mbere duhostinze cyangwa se Muvunyi niyo mpamvu dushatse kugira ngo tumenye byimbitse mu buryo bw'umwuga se no mu buryo buri personal urakoze nkuko nari mbivuze nyine amazina yo nariya Muvunyi Steven ndi umugabo ndubatse mfite umugore n'abana babiri nkuko nari mvuye kubavuga ndetse nanabasuhuza ndi umukongomani iwacu ni ku Munyi ubwo rero abanyamarango bose baba birango rya Masha Kivumu Rutigita Biziba buriya tuvuga ngo mu marango ya Minembwe buriya niyo bajya bitaho ni Nyarurembe wabo abantu n'ibintu uro mu marango ndo mu marango ngo haba abahungu b'intwara ariko niho ni intware zose ziva hera kuri nyakwigendera Fande makanika muzukuri ndetse akomeza aruhukire mu mahoro cyane kuko ico yasize umuraga yasize ukomeje ukwirwanaho ava mu marango bafande Colonel Ndori witwa Zebra muri twirwaneho bava mu marango aho ba Mustafa General Kayoyo n'abakomeza aruhukire mu mahoro bava mu marango afande Rukasa bava mu marango afande Kimararungu uri muri M23 abava mu marango bande tuvuge bande tureke bande nuko ngo rero intware zose uzi z'abanyamurenge inishi cyane ku isasu ziba mu marango reka njewe nakuze iwacu wagaze ubona umuhana wanditsemo amatenu ukagira ni mu kigo cya gisirikare naho n'abahungu bo kumunyi baje mu kibari ukamugira none wagera ukagira none ni nko mwika kuko buri inzu yari ifite umusore w'umusoda intwara aho muzehe chef Toma uzamva mu mateka ya Murere n'uwi wacu kumunyi niwe se wafande Zebra Colonel Ndori ndanamuramukije cyane ni benshi n'abandi Kindera bava mu marango Major ni Kindera turamuramukije cyane afande ni Kindera rwose umuhanzi ni akaba n'umuhanzi aho barutwitse imwitangazamakuru bava mu marango reka abaririmbyi abamubogora na madamu wiwe bo bava ku munyo n'abanyamarango ndamukije cyane abantu mu marango ni benshi twuvuga abadepite Serukiza n'abanyamarango tuvuge bande tureke hari abandi basigaye oya barahari ariko basigaye utaravukiye mu marango yaje kubungira mu marango nyabo oya hari abandi benshi batari abanyamarango mutwandikire nawe twandikire intwari iwanyu nawe yandikire muremezanya na ko basore b'intwari abagabo b'intwari abagore b'intwari bose bava mu marango abenshi muze kutwandikira muri comment section mutubwire niba atari mu marango ya Minembwe ni mu marango yo mu Mibunda naho izo zose bose bava mu marango wari utangiye uvuga ati iyi televiziyo ni y'umuryango
waruvuze Sifa umugore wawe reka nkugarukeho mu buryo buri personal ukunda ni umuntu ukunda gupostinga cyane kuri status nzi uzushiraho status cyane kandi nkunda kubonaho umugore wawe bisobanuye iki none se itorero ryose rigira agatuti karyo kandi ka gatuti niko ka nyiri itorero ndetse sinzi ko bushobora kwira utashizeho statiga yanje niko gatuti kamunganye niko gatuti ko mwacu ngo rero ndabikunda mba numva binteye ishema kumupostinga ndetse n'abana ni ikintu nkora numva nyine kitamvunye numva kindeba buri munsi kandi kinyorohera ndetse numva mba nagikumbuye ari uzi ko ari gushira ifoto ugakumbura aho gushiraho n'iyindi so ndabikunda kandi numva binyoheje rwose iriya mitomo uzawandika live uzimubwira cyane uzumushekera nka kuriya muri message zawe ziba zimeze nibirya bavuga ahananiza jushekerera kuri status urumva gaturi kumwe none ukubembereza urumva so ni ibintu nibirya bavuga ngo akari ku mutima gasesekara ku munwa kandi umunwa wandika nuko nyine nukubishira hariya kuko gasino jara ngo nkore audio kuri status ngo ariyo nshiraho gusa ndandika ndetse ko nubwo buryo nyine bwaje ariko ni ikintu nkunda cyane sinzi ko ushobora kwiranta mushizeho sinzi wowe bukira utarebye stati yaje ni udashobora kuyibona ni udashobora kuyibona abantu bagukurikira bazi bagira nimero yawe bazaguhiziye comment nishi cyane kandi nta status nshobora gushiraho ngo ireke bareke kuyikomantaho bayikomantaho cyane kabisa urabona hari nk'igihe umuntu yaploading ikiganiro kuri YouTube kikarebwa ariko ntibagira ico bakivugaho ariko mostly nje bakenshi nshizeho madamu cyangwa se abana kuri status ntiyabura bamwe mu bankurikirana bagira ico bavuga bishimira kapo yacu abandi umudusuhurize ni ibintu nk'ibyo ntabarakubwira yuko uzukabya gushira umugore kuri stati n'ibindi ko bayinganzwa n'ibindi bene ibyo ngibyo inganzwa kuri stati buriya bashira kuri stati kugira ngo bamubwiye ariko wampostinze cyangwa se utaganjijwe n'urukundo waganzwe n'iki kindi yes ari igihe urukundo rukuganza ukisanga wavuze ibyo rero n'uwabitekereza sinzi ko yatinyuka kuza kumbwira ngo urakaje gusa abantu babyibazaho abantu babyibaza ahubwo rimwe nibwo madamu yigeze gukora reposte noneho y'ibyo nayo napostinze mu ntambwe ngo ariko ngo namwe no kwishongereza hari ikibazo kwishongereza mu rukundo ko bitagize icaha ntibikize ko umuntu ko hari kosa yaguyemo munganye nkaradukurikiye kano kanya Sifa mwaka message kameze nk'akakandi uzawandika hariya twumve nk'agatoma sibuze nk'umuntu mu ntasho tugiye kumuha mukunzi nterwa ishema nawe iryo rirahagije uyu ni Muvunyi benshi muramuzi n'utamuzi aramumenyera hano ko sinzi niba ryari bavuga ngo ni kimenywa na bose ariko kandi arazwi hano muri entertainment cyane nk'umuntu uzutwika barutwitse yavuze ngo muri entertainment nawe ari ukunze kugaragara ahantu hirya no hino iki kibazo ngiye kukibariza abantu benshi baza bibaza ibibazo kuri wewe mu ma event runaka hameze gute ufite ama bodyguard bisobanuye iki biriya bintu kujana aba bodyguard batagira uko bangana iki kintu abantu bagomba kuzacumva ubu nyine rega ntaremba umunyamurenge atakwicigwamo tuzi ko turi muri umutekano muke duhigwa bukwa kandi gisobanuro caba bouncer ni umutekano muke kandi umunyamurenge arahigwa umunsi ku wundi nuko ngo rero mu mpamvu z'umutekano rero waje kujana aba bouncer nabyo buriya bifite message buriya nuko abantu media yacu akenshi usanga n'igihe muhuriye n'abanyamakuru hariya batakwitambika bagira icyo bakubaza ariko biba bifite message nini cyane icambere nabyo ndabikunda kuko umusanzwe buriya no kugira amafiyeri ni ihame ryiza kaka yagazambwira ati uzugira amakota ni meza amafiyeri ariko kandi buriya biba bifite ubutumwa bitanga ku muntu ushaka kugira icyo yumva kandi wanabisobanura mu buryo butandukanye icambere harimo no kumarketinga izina MM kuko
ahantu hose winjiye K'izina ririnzwe. winjiye ahantu n'ababounsa bafite amapingu bafite ibizombo hari n'uwibaza uriya ninde akora iki muri kwa kwibaza kuri nyarakati za kujiswari akisanga yagiye kuja kureba uwo kuri YouTube uwo ninde urumva hari ibintu byinshi nungutse kubera ari amafoto gusa umuntu akanyibazaho cyane kandi akazi dukora bisaba kumenyekana kuko ubaye wafungura channel nka Afrimedia ntibayimenye ntibayikurikirane nta musaruro waba ufite ariko bibaye mu mpamvu zimwe ikiganiro ciza nicyo kizana abantu cyangwa se ibikorwa byiza bikorerwa kuri channel runaka ariko niba no kuzana abawuse bishobora kongeraho umuryango wa why not mbaye mbaciye kuko atarabusa nkabona amafaranga yo kubishura why not ntarindwa buri urabishura none so gize ngo barani barumuna wawe barana abakozi baba bari kuri duty barashaka kuba ari aba volunteer reka none se ni Croix Rouge ntabwo ari Croix Rouge ntaba bansigira ira ni company ahubwo abantu bazaza banatujoininga tuba bashakire biba binasa neza by the way bitanga icubahiro kandi buriya kubahwa su kubirwanira gusa ngo wenda ngo uvuge ndashaka kubahwa ariko no kubahwa ni byiza cyane cyane iyo nawe ukunze kuba wubaha abandi so biriya rero nzanibuka nka ari nk'igitaramo cya Gisubizo ariko so ubundi Gisubizo kitasubiye gukora indi show ngwizane Gisubizo buriya iri mu ministeri yakoze concert nziza hano hari huzuye ariko twarinjiye batangiye cyo kuririmba umufana ati kubera kwa kubona kubera abantu wazanye alerte uteza ikibazo ntabwo ari ikibazo ngo hateje nyine abantu kumpugiraho muri kwa guduhugiraho rero hari ugenda akaja guhita kora subscribe kuri channel yacu uretse n'ivyo rero kubera kuko tuba dusa n'abantu bari muri competition icagiye hariho igisana competition mu itangazamakuru ku buryo nka BMC yo agira gusa ngo atushe aze kundamusa batabimuhereye uburenganzira bari kumutwara nka kujya kamarade ndanamusuhuje cyane so bafite meaning cyane nje ndabikunda rwose uri umuntu ukunda amasifa cyane ko mfite na sifa mu rugo ufite na sifa buriya akananiye abagabo utuma amafaranga niba njewe rero ndashoboye kuja muri gym ngomba gutuma amafaranga akaja kuzana abasore baganje hanyuma bakangirirwa inyuma akagira utwara telefone uwo mugani ubaho akananiye abagabo utuma amafaranga kandi akabikora taca amafaranga atakora rero tukaba turi kuganira tuse n'abinjira mu kiganiro cyacu twinjire mu kiganiro cy'uyu munsi cy'amagambo umaze kumva amagambo menshi uriya mupasiteri avuga uti rero nje sinemeranya na biriya bintu ni gute mu by'ukuri urakoze cyane reka mbonereho kwanza gufata uno mwanya wo kugira ngo nihanganishe abanyamurenge muri rusange bene wacu bari kwicwa kugeza kuri uyu munsi bene wacu bakiya bafungwa kugeza kuri uyu munsi bene wacu bagishiriweho imbibi zo kutagira aho bagera bitewe n'ico barico bitewe n'inkomoko yabo kuko buriya nta kintu kibi nko kuba uri umukongomani ariko utozenguruka Kongo yose nta kintu kibi nko kuba uri umunyafurika ariko utogera muri Afurika ahariho hose mu gihugu runaka so ndetse ho gukanisanga ngaha tuganirira nta account nimwe ntajamo kandi nta wambaguwa ngo mbwira ati nduruyu umunyamurenge cyangwa nduruyu Kongo ugasanga ahubwo abandi turisanga ariko iwacu turamahoro turahigwa nk'umunyamurenge uri muri Amerika yemerewe kuja muri state zose umunyamurenge uri mu Rwanda yemerewe kuja muri mu bice byose by'igihugu yaje Nyagatare yaje Rubavu yaje Huye yewe yemerewe no kubaka ahantu ari hose ariko ubu nyine umusore w'umunyamurenge hano muri Kenya hari abafite amazu yabo hari abafite imodoka zabo nta kibazo ariko iwacu niho hantu honyine tutagera mu bice by'iwacu zose dutekanye nico gihugu cyonyine abaturage bacu batazi kapitale yabo none se nugera ubu nyine tuvugisha ukuri ubu hari umuhungu w'umunyamurenge cyangwa se umukobwa w'umunyamurenge cyangwa se imfura y'umunyamurenge yari yose yava ibuvira ikazamuka igaca imakora igaca hehe bamurye ntituhafite se ntihari ibizokerezo ntuzi aho bokereje majoro Kaminzobe mu by'ukuri rero niyo mpamvu nari ntangiye mvuga ngo abanyamurenge muri rusange no gutangira tubihanganisha
muzo kuri nka kujya tuvuga undi munsi andi mahirwe dufite icyizere kuko uko turushizaho kuramuka hari umunsi tuzaramutsa ab'iwacu bose aho bagiye baherera kubera amahoro azaba ari iwacu muzo kuri rero bwoko bwacu abakongomani muri rusange turabihanganisha batemera akarengane cyangwa se babona gahari rwose kuko hari nk'abafurero bari abahanyi twagabiranye twaturanye baza kugirwaho ingaruka n'iriya mitekerereze yaje kwaduka muri bamwe bituma rero ugasanga umuntu agiye kuja guturira urenge kandi yarakwiriye kuba yibera mu madini cyangwa mu ruranga kandi twebwe ngo uhungiye muri twe mu banyamurenge aratekanye ariko so wacu nyine wegera igisanye ubu nyine ntanka yoje kurishiriza ikabambare ntanka yogera Rubumbaku ntanka yogera kwa Kagembe ntanka yogera Gakanzu ntanka yogera kwa Nyanzoge ibyo ni ibice byose byo kuragiriramo twaragiriragamo byo mu rurenge ubwo ni ku bantu batuye mu Minembwe cyane cyane aho basuhurira kandi nzanibuka ndi umwana muto twarasuhuraga na papa ngahuruka hitwa Rubumbaku ariko ubu nyine se bohagera bahakwica kandi abo bokwica bahari nibagiye babembe twiganye ni bafita ni bateso ni bamanga sibyo ni babandi bose babaturanye muziranye tuziranye abantu bagabiranye twahaga amasimisi ukamwetewe ninga dufite umukutano ng'isimisi ariko kubera ideology byateye rero abara baturanyi bahigana muzo ko no kubihanganisha se wenda tutarinjira muri ibi utekereza ko biriya bintu iriya ideology ishobora kurimburwa n'iki ikintu cya mbere ni ukongera kandi gusenyera ku mugozi umwe twese nk'abakongomani tukumva ko igihugu cyacu dufite kimwe gusa kimwe ari Kongo nta kindi dufite ahandi hose twoja no kuzinduka ahandi hose twoja no kuhahungira ariko iwacu ni muri Kongo tukamenya ko buriya butaka bwacu abakwiye kuburinda nitwe nk'abakongomani umukongomani tukongera tukiyumvana namo tukongera kandi buri wese akibona nk'umuvandimwe mugenzi we umubembe ntumubone nk'umubembe ukamubonamo umukongomani mugenzi wawe umubembe ntabone umunyamurenge nk'ikindi kintu nk'umunyarwanda nk'ikindi kintu akamubonamo nk'umukongomani ibyo bitekerezo nituzimika muri twebwe tukabyumva tukabyakira muzi ukuri kw'Imana umuhungu w'umunyamurenge azakorana na Bitakwira muri ofisi sibyo umuhungu w'umupfurero azakorana na Azarias muri ofisi ubwo mvuze abo ngabo kubera ko ari nkayo mazina azwi cyane muri Kongo so biradusaba kuba umwe tugasenyera kuri umwe twese tugashigikira inzira y'amahoro kuri ubu ngubu abakongomani bose bakwiriye gukura mu mitekerereze bakamenya kuko hariho ubutegetsi bubi erega Kongo simbi n'abakongomani si babi ahubwo ubutegetsi buriho regime ihari nk'iyi ngiyi tuvuga ya Gisegeti iriho kandi tureke gutekereza ku ibyatambutse turebe iby'uyu munsi biriho ibi rero twese tuyoboke inzira ibikuraho ibivanaho kugira ngo umukongomani yongera aba amahoro none se turebe nk'ahantu hamaze kuba libere n'abari kurwanya regime ya Kinshasa nk'abantu bari Goma ubu nyine ntibaheruka kumva isasu nk'abantu bari Bukavu ntibaheruka kumva isasu abantu ubu nyine mu myaka itarenze 5 wenda baratangira guhabwa ubuvuzi ku buntu kubera urabona icerekezo cy'igihugu ibi rero abakongomani duhaguruke twese abashi abarega abanyamurenge buri muntu wese dushigikire iyi koze y'impinduramatwara kugira ngo nitwe nyikizo bitekerezo by'impinduramatwara tugahindura iyi regime kavaho akajaho regime nziza nta hantu heza ho gutungira nta hantu heza ho gutura ko muri Kongo urebye iyi ideology yo kuvuga ngo abanyamurenge n'abanyarwanda cyangwa se umunyarwanda Kongomani bo banemeza mbese hari abantu bavuga muri Kongo ko abo bantu n'abanyarwanda nta gihugu cy'abanyarwanda nta hantu h'abanyarwanda muri Kongo abanyarwanda bakabatwe abanyarwanda bakaba wowe wo mu marango yego siko atabo bantu nta hantu habo hari amaudio menshi ugenda wumva y'amatract ameze Rwanda hakaba hakurya y'umupaka ariko nje umunyamarango naje nkaba umunyarwanda nawe ukabawe haragize iho ntiyabe mu Rwanda kandi mu marango hatuye umunyarwanda iyo ideology niyo mpamvu mvuga uburyo ishobora kuranduka kuratekereza ko ari ikintu kizopfa kuza gutya nubwo ubutegetsi bwohinduka ntabwo ari ikintu cyoroshye dufite ingero zitandukanye ku bihugu by'ibituranyi byagiye bihindura amatwara yahahoze
bikimika andi matwara bigafata imyaka myinshi kugira ngo babashe guhindura ba bantu. Erega bano bantu ni abantu bize, ni abantu bakuru, ni abantu banafite amateka yo kuri ya misozi y'iwabo. Uyu munsi guhita wumva kuko kubahindura byakoroha ni ukwibesha, kuko nabonye wenda tugarutse aho urebye uburyo umupfurero wavutse agakura abana n'umunyamurenge aje gukama amata y'iwabo, uzi neza umunyamurenge ko ari umukongomani wa hariya, ariko agahindukira agafata imbunde ati tubirukane bataha iwabo. Urabona hari ikintu abanyamurenge kiraho icyo kintu cabinjiyemo Gabi, urabona director hari ikintu abanyamurenge baza bavuga ngo bakirana bavukana berekana utwobo imyobo, sibyo? Ni ukuvuga ngo abanyamurenge bagaza birirwa bakina n'abapfurero mu muhanda, mwese mukavuga ikinyamurenge cyangwa igipfurero, mwinjira mu nzu mugatangira kuvuga rwa rurimi rwanyu sasa, kuko harimo indi misitandukanye bw'umwanya, sibyo? Mwazindukira ahantu mwaje ku masomo mukicarana biriya byo nubwo tubivuga, hari uburyo abantu ibintu nyine byitandukanywa kubera umuco w'abantu, bigatuma bishobora korohera umuntu kukubwira ngo uyu muntu ntimuvukane, sibyo? Kuvuga ngo rero tugiye ahantu dusanze borora ingurube, nkatwe reka titworora ingurube, sibyo? Mu muco wacu tworora iki? Tworora inka. Uretse ubu nyine abantu bamaze kuba abacuruzi basigaye borora n'amafi, kandi nk'umuntu w'imfura y'iwacu ntiyaryaga n'injanga n'intuze na rabbit inkwavu isungura zasungura, sibyo? Ngahe reba nk'umuntu w'umunyamurenge wirirwa yiruka inyuma y'imitavu ngo karaja kwinjiza zasungura hano bazorora nyine byose ni ingaruka, sibyo? Ingaruka z'ubuhunzi, ingaruka z'ubuhunzi. Ariko buriya icatumye abaturanyi bacu byoroha kugira ngo babashiremo bahindure zoroshe, cambere bashingiye ku mico yadutandukanye. Baravuga ati dore abanyamurenge timuza mushakana barabanena, sibyo? Natwara amakosa twakoze mu muco wacu, ugasanga umushi araguhingira ariko yaza kwishuza akishuriza ku muryango, bisa nkaho kwinjira mu nzu atabikwiriye, cyangwa ugasanga ariko wishuza wese niko bimera, ariko mukakigira cyangwa mukagira igikombe cy'umushi. Iryo se ni ikosa? Ndakubwira ngo hari uburyo umuco wacu westaga udutandukanya n'abandi, ukamusanga ngo mugira isani y'umushi naho iyabo noneho iyabo, ndetse ahubwo yabo twumvaga iyo wanabikora ukabona basa n'ababyishimiye. Urabona kakera kubona umuzungu waje akarya umutsima byabaga biri fani kandi yarya, sibyo? No kubona umunyamurenge wariye ingurube mu kiraro bagazabyishimira mu rubunga rw'abapfuriro, sibyo? Bakavuga ati mugala fulani, sibyo? Ari ingurube, bagasa n'ababyishimiye cyane. Inka yagaze ipfa inyamafu tukayiha abapfuriro ngo baje kwiriye. Urumva ibyo twari dufite ibyo bintu bidutandukanye, ariko rero umwanzi amaze kuza kubw'impamvu z'abanyapolitike aravuga ati rero aba bantu edaheresa abana, aba bantu usaba kongomani, aba bantu ni abanyarwanda. Icambere ntimwumva n'ururimi rwabo. Uzi ko byashobokaga umwana w'iwacu ku Munyi yaje Rurenge ntiyumvikana n'umubembe, kubera ko umubembe ntazi ikinyamurenge n'umunyamurenge ntazi ikibembe, sibyo? Ariko wagera i Rwanda tukenera gusemurira, kubera iki nyine urwo tuvuga ikinyarwanda, sibyo? Ibyo rero biraborohera ko bati dore n'ubundi bavuga iki? Bavuga ikinyarwanda. Cyaka kabiri n'aborozi b'inka zuzuye mu Mutara, aba ni abanyarwanda totali. Yewe reba n'uburyo barisha amazuru yabo. Uzi ko mwagaza muza muri mu modoka mwagera imakobora bakaza babagira gutya, bababera ikizuru. Muri make yo Rwanda muri abanyarwanda bamagendaga binjira muri bake babo, barangize barya bake babo bamaze kuyoboka ibyo barabamanipira, barangize nabo bagaruka kuri base. Umusaza uzi ko hari abasaza b'abapfurero bari baragiriye abanyamurenge, akamashorera acaka ikibuga cyose yararagiriye umunyamurenge, kubera ko bamuganirije bakamwereka uburyo n'izi nka aragiriye umunyamurenge zitari zikwiriye kubiza umunyamurenge. Dayere chef karahatunga buti nka 800 nawe ukirwa uzirukanka inyuma, nuzishorera kandi wozijana nta uzoza kuzikubaza. Umushumba waruragiye boceje mu gitondo akaba ari wo umukire w'inka 800 na uruva umuntu kumubwira ico kintu. Izi nka nta uzoza kuzikubaza, uyu ni umunyarwanda tugiye kubajana iwabo, tuzobacisha hano bahuruke muri Egypt no muri Ethiopia, nuko bagazavuga niba ari we Kigali kibaretse n'ubu izo audio zizwa zicicikana kuri WhatsApp. Noneho rero bashingira kuri ibyo byo kubera kuko twabahatse tubaruta kandi tutabikwiriye atari iwacu. Muhaguruke rero tugwanye umwanzi. Ariko tubibutse ko hari n'abapfurero bazima bahari
kandi bavuga ibintu byiza barwanya ibyo ngibyo. So duhita dusuhuza umuvandimwe Karoti. Umuvandimwe Kabere nabo n'abandi. Ni urugero rw'abapfu rero. Yeah. Ku urugero rwiza rwose ndanamusuhuza rwose kamarade. Yeah. So niyo rero ariko rero urabona gusenya birihuta kuruta kubaka. Sibyo? Uciye ahantu babubaka. Sibyo? Ushobora nta rusaku ruba ruhari. Ni itafari n'agasima kazashiraho agasima indoza agatereka itafari. Nukuvuga ngo wubaka ntasakuza ariko nyura ahantu babaseye. Demolition we warayibonye hano muri Kenya. Haba hari ivumbi, haba hariho guhanuka, ibizuma guturagurika, urumva ibikuta kugwa. Nukuvuga ngo iteka ahantu gusenya ni kuriya niko bigenda. Ariko kubaka kubera ko rero angaruka kibazo cawe. Kubaka rero ibitekerezo byiza byongera guhuza abakongomani kugira ngo babone Kongo yaba nziza. Binasaba urugendo. Hari urugendo n'imbaraga nyinshi. Edaye ababazo reba nko gusanga umwana w'iwacu ku munyi wiciwe bakuru we yicigwa se. Ubu nyine nibarangiza twirwaneho yamara kuhafata ikamubwira ati ugomba kubana n'uyu muntu amahoro. Kandi bibababwira afite imbunda. Karabona uwamwiciye. Ni nk'iyi reconciliation yabaye mu Rwanda. Sibyo? Abahutu bica abatutsi. Sibyo? Barangiza umwana akava i Buganda aje gutabara nyina nase. Gasanga barishwe. Barangiza bakamubwira ati shawa muraturana n'uyu. Si nyina nase gusa n'abavandimwe. Murabana naba. None ibaze urwo rugendo uburyo ruvunanye. Reba iyo nzira yo mubabaro uburyo ivunanye rero n'ubundi bizadusaba kugira ngo dushikiriya twumvise bene wabona afandekamo inzobe kuko abamuriye bari barabitewe n'inyungu za politike batangire gushakishwa bashikirizwa inkiko kuko bizabaho. Aba bantu bari kutwica none igihugu nikimara kuba libere aba bazashikirizwa inkiko kubera kuko ntibizarangirira gusa mu kuba tizoshirira ngo barishe ngo zararangiye gusa. Oya amaraso samazi. Ibyo rero ariko kandi n'abarokotse tituzihorera tuzabana neza. Yeah. Mbayahaga rero ko ari umuvugizi w'abanyamurenge. Hari abanyamurenge babivuga ko ahagurutse ari umuvugizi. Buriya ni benshira cyangwa bakeho muri twe. Uvuze ni muri twe ariko nuja mu Burundi population iraba nini. Ya population yumva ururimi mvuze abasindi kuvuga abanyamurenge kuko bumva video n'amaudio ya Yuriya mugabo bamwita umuvugizi w'abanyamurenge kuko abavuga nk'umuntu bazi uzi ibibazo byabo ari kubavuganira kandi abo bazemera gutyo cyangwa se bamaze kubuzumva gutyo tekereza ko ari benshi kubera ko buryo ibitekerezo ni nk'ibi nyine wavuga ni ideology ikintu umuntu ufite profile nini akurikirwa n'abantu benshi public figures. Yes, public figure. Ntekereza ko ijambo ryiwe atahasi rigera kuri. Noneho kongeraho amavuta y'umushumba rikagera kure kuba dafite amakuru y'ico yavuze. Ariko bazi carico iwe urivuze. Iwe arakizi ariko bacumvishe batazi carico. Ko mpaye mvuga sabanyamurenge kumunyamurenge wazo umuvugizi wiwe. Ariko undi murundi wumvisha uyu mugabo ari kuvuga abanyamurenge abasobanura avuga ukuntu Uburundi bwabatabaye byagenze gutyo ibyo bintu byose umuntu wumvishe usanga uzi abanyamurenge none hakumva umushumba wiwe ari kubavuganira yahindutse umuvugizi wabo. Ico utemera rero mutemeranya ni muzukuri icambere nimba tugiye kuja kuvuga kuri Mbayahaga ni Mbayahaga nka Mbayahaga pana ijya pasiteri turishire ku ruhande kubera rifite amavuta yayo nje ntemerewe kuvogera bitewe nuko nakuze ntozwa. Ndavuga ku bitekerezo by'umuziwe k'umukozi wa leta Mbayahaga umukozi wa leta hanyuma muzukuri kandi kutemezanya nawe sitayuho twemezanya nawe cyo kimwe nuko ibitekerezo bitandukanye gusa biba binasekeje cyane. Ubu nyine se ninde uvuga ngo Mbayahaga umuvugizi w'abanyamurenge kubera ko abanyamurenge se badafite abo bavuganira. Nabo umuvugizi w'abanyamurenge afandeka amasa abo umuvugizi wiki. Haho abo umuvugizi wande. Sibyo? Hanyuma BMC yavugire nde? Sultani yavugire nde? Sibyo? Dufite abavugi buri munyamurenge afite devoir afite umukoro wo kuba umuvugizi wa mugenzi we. Sibyo?
birashoboka ko umuntu ashobora gufatwa hano ariko ngatabarizwa nawe kubera ko nje nahafashwe ariko uwa mbere wo kuntabariza ni uwanje kandi nta rukundo umuvandimwe n'umubyeyi urebye no ku myaka yombyara niyo mpamvu ntanumvishije ibyo avuga sinza nk'umutuka kuko ndamwubashe cyane no mavuta yiwe ariko kandi virusi iri muri we ubugome buri muri we ni ubugenda bugaruka kuko ijanye no gusa n'uri gushaka guhambisha ahubwo abanyamurenge apana kuvugira abanyamurenge yise ko ari kuvugira iwe yabyise ko avugira abanyamurenge ariko ukurikiye ibiganiro bye harimo ubugome ni umuhanga cyane wabisesenguye ni ukuvuga ni umuhanga cyane mu gutekerereza abanyamurenge nabi ni ukuvuga ngo yagize ishaka rikomeye cyane yagiye kubwira ngo ahubwo ahambisha abanyamurenge kuko yewe umuntu noneho yanakoze buriya mu nkambi y'impunzi yayoboye inkambi yari irimo impunzi nyinshi ariko muri izo mpunzi hari harimo n'abanyamurenge numvise avuga ngo mu nkambi y'abanyamurenge oya mu nkambi y'impunzi zirimo abanyamurenge kuko nta nkambi gusa yari si y'abanyamurenge imwaro ahubwo hari harubatswe inkambi y'abanyamurenge honyine gusa mu Burundi bakahashira n'ibara risukwaryo bose barishwe ne mu Gatumba iriya niyo hari inkambi y'abanyamurenge niyo bari barashize ukwayo nayo mu Burundi wenda turaza kuhagaruka kuko numvise avuga ngo ntabanyamurenge bapfiriye mu Burundi ngo ariko ngo birirwa bapfira mu Rwanda mu Rwanda gute wa twebwe dufite abantu bagera mu 168 bahambye mu Burundi ku musozi umwe mu mwobo umwe ntibanahambwe kuriya ubundi kurane ko guhambwa nyine ni nko kuvugunya niho bahambye kuko nitubashingura tuzabashingura mu cubahiro sibyo tubashire mu cubahiro iwacu barafuriwe sibyo hariko barabafuriye barabafuriye abo bantu arakabirengageza ko nta munyamurenge uri wapfiriye mu Burundi aho abo babishe sebo tibakiri hariya ariko tugaruke sasa ku biganiro yagiye akora kubihari nyine wenda tugiye utamu abantu baze ukireba niba ari utamu podcast podcast ni icitwa ngo ni Africa TV ibyo binyamakuru bikorera mu Burundi genda bigarukaho ariko noneho abanyamurenge badafite amakuru bagahita bumva kuko nyine n'abarundi bari mu Burundi sibyo kandi niba twatuvuga Mbayahaga twatuvuga abarundi muri rusange kuko Mbayahaga ntago ari representative wa community y'abarundi ngari nawe avuga ko avuga nkawe iwe ibitekerezo niba natwe tumusubije twadusubiza abarundi kuko dufite abarundi beza sibyo dufite abarundi beza baza akababaro kacu dufite abarundi beza bakiduhaye ubuhungiro kuko twebwe bagasa nkaho guhunga ari ubugwari uwawicwa adahunze yogira gute Mbayahaga ibyo binyamakuru bibiri yagiye bikora ibiganiro ariko mu biganiro rero yagiye akora yagiye yita umuvugizi w'abanyamurenge kandi siko kuko imvugo yagiye avuga ahubwo nihembera amacakubiri y'abanyamurenge kandi bakavuga ko tugomba kumushimira yuko abikora tibishoboka Mbayahaga guza akaza kuri YouTube yarangiza akavuga ngo abanyamurenge ntibazi umwanzi wabo umwanzi wabo ni u Rwanda abanyamurenge ntibazi umwanzi wabo ni Azarias Ruberwa mu banyamurenge ntibazi umwanzi wabo ni Moise Nyaruka Mbayahaga shuari uwo ni umwanzi w'abanyamurenge gute azi ibikorwa bya Ruberwa ku bwoko bw'abanyamurenge aza yibuka umunsi Ruberwa yahagaritswe mu nteko baba mujujubiza abanyamurenge baraye batwikiwe mu Rugezi bakazamujujubiza bamubaza ibintu hari yaho kumubaza ibiri iwabo bakazamushinja bamwe ko baricwiriye abandi ko barashinjwa hano muri za cabinet nurangiza ngo twebwe uko kuragira ngo hari ijambo uvuga abanyamurenge tukakumva ko umuvugizi wacu ubundi umuntu avuye ikantaraga ngo aje kukwereka ngo so n'umwanzi wawe mama wawe n'umwanzi wawe mukuru wawe n'umwanzi wawe arana amaraso yacu twebwe n'abakebo muri twebwe batumva koze yo kwirwanaho b'abanyamurenge titwabataye kuko dufite icizero ko ejo mu gitondo bazogaruka bumenye ukuri bakagaruka sibyo uyu munsi dufite abanyamakuru b'abahanga abanyamurenge ariko muri ako kazi kabo bakora batagakoresheje bavuganira ubwoko bwabo ariko uyu munsi bahindukije microphone bakavuga bagatabariza umunyamurenge hari kwicirwa tuzoryamana tuzoshingirana
sibyo tuzosangira tuzogabirana kuko abo ni amaraso yacu. Ariko umuntu kuva ikantaraga akaza ngo ukazoturangira umwe muri twe ngo n'umwanzi wacu, ntabwo uba uri kudukiza, uba uri kurushizaho kudutanya kandi ukadutanya udafite fact. Iyo avuga ubugome bwa Azarias ashingira kuki ngo yakoreshejwe n'u Rwanda, hehe sibyo hehe ngo bakorana n'u Rwanda ngo M23 ngo natwirwaneho ngo nagatsiko k'u Rwanda. Hari ikibazo nje buranza ngo nubwo ko bagatsiko k'u Rwanda ariko karangiza kakadutabara, hari ikibazo. Habe n'uyu munsi Red Tabara dutabara, sibyo n'uyu munsi Mayimayi yo dutabara, twubashije. Ariko we yemeza ko avuga yemeza ko abarundi bari muri Kongo bagiye gutabara abanyamurenge, nibo bari kubarengera, ataho abarundi bari niho abanyamurenge bafite amahoro, nitwe batabazi mu mekenke y'abarundi bari niho abanyamurenge. Ariko uzi kuba impunzi mu gihugu cyawe, uzi ko abanyamurenge ari bwoko bwonyine bwabaye impunzi mu gihugu cyacu, tukubakirwa inkambi mu gihugu cyacu mu mihana. Umuntu wo kumunya akaba impunzi yo mu madego karagira ngo abarundi uretse gusa kuba bararangamiwe n'umututu w'abana b'abanyamurenge hariya n'abasaza b'abanyamurenge n'akaruru k'abagore b'abanyamurenge, uyu munsi ico ziriya ngabo zabo apana abarundi nk'abarundi muri rusange, ingabo zabo ziri ruguru iwacu, iyo zitaza kuba harahagurutse abahungu n'abakobwa ngo babere ubwoko maso hariya, uyu munsi ntituba turi kuvuga ino nkuru. Uyu munsi sibyo habe nabo hari byo batinya gukora kubera uburyo babona ari amaduba ari hariya mese. Ariko se ntabantu bari kwarasibwa mu nkambi iyo mu mikenke mbaye ahagara hazi, aza abantu barasiwe mu nkambi yo mu mikenke hariho ingabo z'u Burundi, aza abagabo bari kwahambirwa kandoyi. Niba warabonye haraka video n'ubu kanze gusibana mu mutwe wanje, bafatiye umugabo w'umunyamurenge mu mikenke ku nkambi ya gisirikare c'abarundi, urumva ngo azagiye kurinda amahoro, afatwa n'abahungu b'abapfurero bamwaka abarundi, sibyo barangize bamwicaza hasi bakazamucira mu kanwa, bakamwe ngo asama bakamucira mu kanwa. Abarundi bari baraho bari kumwe sibyo aho nta matekwa zabo ziri hariya zafatiwe ku rugamba rwa FDLR, bari kumwe na FDLR. Izo ngabo z'abarundi zagiye kudutabara, zadutabariye ninde wazitabaje kwanza? Ibintu bimaze kubashobera ko barasigara babishakira basaba inzira amadungo arebe ko yobadohorera bakabona aho basohokera. None nizo yayita kuko ariho abantu batekanye, tuzotekana kubw'umututu gusaba abahungu b'abanyamurenge. Ubwo ndavuga iwacu sibyo zonyine gusa hariya n'umukongomani wumva ikintu neza. Hari ikindi yavuze ati abanyamurenge muri mu Burundi ntibari kwicwa, abanyamurenge ntibicwa mu Burundi, ahubwo ntibanahaguruka ngo baze baseruke banyomoze ibiri kuvuga, banavuge ngo u Rwanda nirwo rwarutwica muri Kongo. Ati nirwo rutumaze n'ubugome biriya no kwicisha bari abanyamurenge bari mu Burundi. Yavuze nk'umuyobozi wa community witwa John ngo kubera ko John atari kuza ngo agire. Ariko simbaye haga wenyine n'umunyamakuru bakoranye wa Utamu, hari amagambo numvise asa nakoresha arimwo nk'icengeza bugome. Erega bino bintu zose bibaye nyuma y'uruzinduko rwa timu y'abanyamurenge, bamwe mu banyamurenge barimo ba pasiteri Umushumba akaba n'umubyeyi Sebakiana, kuko nawe ni umubyeyi wacu, ni umugabo mukuru, ni umunyamurenge. Ariko ndangize iyi koti kugira ngo umuntu abyumve ibyo byose biriya yagiye gukora. Erega bireka nkubwire biriya bintu byose mbaye ahagari kuvuga si bishasha, ahubwo ni ibitekerezo byari biri muri bamwe b'abanyamurenge baratwita akagara, sibyo bari bafite. Noneho bo kubera ko bari bamaze kubika ivume no kugeza ku mwana muto, wahanura isahani bakakubwira ngo ubaye akagara, muri make ubaye ikigwari mu guterura, wavuga wahusha nabi bakubwira ati ubaye akagara mu kuganira. Nuko ngo igikorwa cyose umuntu abayemo ikigwari aba akagara, kuko akagara ni ubusobanuro bw'ubugwari ku bwoko, sibyo kandi nubwo abanyamurenge si ubw'abarundi, nubwo abanyamurenge sibyo abo ni abavandimwe bacu, sibyo. None se inkoko izitera icogo amagi 12 ugasanga harimo 9 yabaye amahuri, natwe bariya niyo mahuri yacu, sibyo muri cyacogo cy'amagi y'inkoko y'ubwoko bwacu. Hanyuma
iwe biriya bitekerezo rero bizambaye haga si bishasha ni ukuvuga ngo nyuma rero uruzinduko rwa ba Sebakiyana ba afande Colonel Nyamusaraba bakoreye i Burundi bo bari bamaze kuba ikigwa ni ukuvuga ngo bari bamaze kuba ikigisebo mu bwoko noneho bashaka undi muntu musha ufite izina wakoreshwa kugira ngo noneho hazane ibitekerezo bise nk'aho ari bisha kandi kuri both side iwe aha ava ndetse no kubo abwira ibuye rimwe ry'ica inyoni zibiri muri make abarundi bahite bumva kuko abana babo bagiye ruguru batagiye kwica abanyamurenge singuye na pasiteri yabivuze bahite bumva kuko umushumba yabivuze yabitagatifuje abantu bacu ahubwo barokoye bagiye kurokora abanyamurenge sibyo uwari ufite gaye umwana we kandi bumva ko ari salamu icya kabiri n'umunyamurenge avuga ati ibintu bivuzwe noneho na pasiteri Mbayahaga izo zose izo baseba wikirangirira izo ba pasiteri Kiyana bavuze ushobora kuba ari byira ni propaganda sibyo bafataga ibyo bitekerezo baje i Burundi bafata amafaranga barishura barangiza baramuga ati jahari bira ni biganira akora bamwe muri twatuga bari inyuma ya kamera siko yana playing the video za ngayibaza umuntu wagiye kuja kwifashisha yaravuze mwumve ngo ubujye abanyamurenge babavuga abanyamurenge baranshimiye bose baranshimiye ngo ndumuvugizi reka mbumvishe ashiraho Ngarura ngaho reba Ngarura mu banyamurenge Ngarura wavuze ngo Kaminzobe ngo impamvu yariwe ngo no kubera ngo inzara y'abakongomani umunyamurenge buriya niyo nyamiryoshe kubujye ari bw'igihe c'amapfa igihe c'inzara ubu ni Ngarura niwe yifashishije ni ntigonza sibyo yakoresheje audio ntigonza kandi arayiplayinga wahakanye gupfa kw'abanyamurenge mu Minembwe sibyo wahakanye kuraswa kw'abagore kwitere wa musi bari ko banga ngo rutebuka ntamano kandi urebye audio sinzi nimba nararebye neza aplayinga ni inbox bari kwazimo bavugana baragiye bakorana ikiganiro mwebwe mukore muvuge mu nshimire sibyo birakiza ibintu bibiri abarundi barumva ko abanyamurenge bari kumwe nanje tugaininge popularity sibyo ikindi n'abanyamurenge noneho yarangiza akazana Ngarura wumve n'uwoyo Ngarura ubuzire Peter Kotize yaranavuze ngo ati murabyumva neza ntimuze amajwi ntimuze uko bavuga ati murumva yari umurundi bakazagaruka ngo ngura mu pastor ntimumva ko ari umunyamurenge mbese si umurundi sinje umunyamurenge si umurundi ubivuze ati nabo barabiyamije ko abanyarwanda aribo bari kubica bijyaga rero yashinjije abayobozi ba community y'abanyamurenge ngo ntibari kuvuga i Burundi bavuge gute reka ngubwire Gabi ureba uguye mu gikundi c'abanzi barangiza bagatangira kugukubita uzutangira guhungira mu maguru yabo ndetse yo kozubihishe rimwe na rimwe n'ufite umuhoro ugiye kugutema gatinya gutema ngo adahusha atitema erega abanyamurenge bahungiye hariya mu ntuze mu Burundi sibyo ategereje ngo nabemera ko abarundi batwica baze bamahamya ngo abarundi bari kutwica bari mu Burundi aho baze guhamya ngo n'u Rwanda ruri kubica atari ko kuri bazi baze guhamya ngo ni Azarias uri kubicisha na Nyarugabo ngo bari kubajana mu ntambara zidasobanutse intambara yo gupfa kw'abanyamurenge ntabwo isobanutse sure ntabwo isobanutse ubu hari umuntu utazi ko abashumba abungeri batemewe mu biraro ubu hari umuntu utazi kuko abagore barasiwe mu mirima ubu ngubu hari utazi ko abana barasiwe mu nzuri baragiye inka ibyo byose bikeneye umufomoro no kwisigura ngo tugende dutangire kuvuga ngo intambara abantu bacu ngo bari kwicwa ninde munyamurenge utazi umwanzi wiwe ninde none arashaka ngo tuze kuvuga uwuhe tutaza tuvuga umwanzi wacu arahari ni leta ya Kongo iriho kandi apana Kotinze uriya munyamakuru yaravuze ngo wenda uhita ukomeza Wautamu bakorana ikiganiro na uriya pastor Mbayahaga aravuga ati atariko buriya abanyamurenge bari mu Burundi badasohoka ngo baze bavuge banyomoze yuko Burundi butabica wabo tubashira amakenga bira rero ukubashirisha atese ntibo baba bakorana n'umwanzi ngo leta baranavuga ahita navuga ngo leta rero ngo iturebera aba bantu ngo buriya rero ngo arigiye mu bana n'abantu urumva ni kera biriya ko barazana isuri sibyo kuri barabanyamurenge isaha n'isaha urumva niko kuvuga ngo mubice n'abanzi
buriya ni nka ko bafatanyije n'umwanzi uko amavuga ngo leta ngo iturebere neza ngo abantu ngo ntabwo twabashira amakenga ngo buriya ngo bafite impamvu itumye bacicitse nta yindi yakoresheje n'irindi jambo rikomeye ati barebe n'amakonte yabo n'amakonte yabo ngo amafaranga bakira ava mu mamituwarite muri make ibyo bintu tubizi se ko basebakiya nabigeze gukora inyandiko bandikira inzego zitandukanye bavuga ngo bahagarika amafaranga azatangwa n'amahoro urabona ko baditse inzandiko abayobozi b'amahoro baritabye baritazo baje kwisobanura ibijanye n'amafaranga batanga urabizi nano muri Kenya natwe ubwacu twatinyaga gutanga amafaranga ngo bitaza kumenyekana ko dutanga amafaranga ariko iriya yari ideology y'umwanzi utarashakaga kuko tugura ico gikoma tugura iyo sabune ku bavyeyi bacu basigaye mu gihugu sibyo hanyuma biriya rero twa ngo mugende mufate konte zabo se tuvugisha ukuri umunyamurenge karishwa neza ruguru undi munyamurenge yatanze amafaranga muri Amerika ayanyujije i Burundi kugira ngo i Burundi bayabagereze iriye ico ni icaha uyu munsi yabe nubwo twokwigurira imbunda zacu nizo kurasa kuri Bonanes numvise barababajwe ngo rega ngo reka tubanze tweme duse nabemezanye nabo ngo hari indege ngo yari zamukanya amasasu ngo amabox ngo ijana sivyo ngo nibyo yasomye nibyo ngo urumva ngo yarabisomye ngo aha so wabisomye itondere reka tubanze twemezanye nabo haho amasasu azamutse hari ikibazo ntiyari intambara nubwo tutarabona uwo Nyarugabo yavuze cyangwa ikompanyi runaka tutarabona nyine uza ngo bavuge ngo koko na amasasu cyangwa amasasu sibyo ariko so n'ubu nyine twogira umugisha buri munsi twatubona indege ziyazamura iwacu ntiyari intambara hari ubwo ari kuja kurasa kuri anniversaire y'umuntu runaka urabona ruguru twagiraga umuco ugasanga kuri Bonane ukamurema uje muri za Katanyuma gushaka magazine nka zitatu tukarasa kubera iki wari umuco nyine nizo fireworks ziwacu ariko kuri ubundi turasa kubera Bonane turasa kubera ko turi kuraswa sibyo amarembo yose hari umwanzi ayamezemo gutya sibyo rero bivuga iki twebwe kuvuga ngo rega ngo uyu munsi ngwaze atangira shirishemo bene wacu hariya si igishasha biriya rero kera ni nko gutungira leta agatokiti mugende murebe amakonte yabo bakorana n'imitwe yitwaje ibigwanisho bakira support ivuye mu mahanga mugende mubafate ngo uyu munsi ahubwo ni Imana dufite timubashira amakenga ati kubera turi kumwe n'umwanzi muri make izi ni FPR ziri hano mu yandi magambo kuko nigeze kumva umuvandimwe umunyamakuru ngo ni Rutikanga avuga ngo rega ngo FPR igeze muri Kongo ngo yitwa RCD ngo yagera mu Rwanda kitwa FPR ngo yagera muri Amerika kitwa Mahoro yagera muri Kenya ikaba ngo Siberika muri make ibintu zose babivunjije ariko FPR ishobora kubikomeye kuko uburyo yajaga udakomeye se bo gutinya urumva rero biriya iriya mvugo yambaye haga n'uriya munyamakuru ni imvugo y'ubugome ndetse no gushaka kwicisha abayobozi ba mitorite s'abayobozi n'abaturage ntiyavuze abayobozi uwavuze abayobozi ni umunyamakuru ati John ngo yirirwa yenda mu nda y'indege waje azamuza Amerika n'ahandi sinzi ngo twamushira amakenga bakora muri UN muri make ngo naho azaje bagiye mu manama gutera Burundi atari ko abanyamurenge bari muri iki gihugu kuki badasohoka ngo baze bavuganira Burundi mu yandi magambo bavuganira Burundi ko ari bwiza ku banyamurenge ese aha ngano kwibaza ikibazo abanyamurenge batuye muri Kenya batuye mu Bugande batuye mu Rwanda batuye muri Tanzania batuye muri Amerika ni ikihe gihugu bagiye kuvuganira ngo kubera ko bagicashinjijwe ngo baze bakivuganire kuko babaye amahoro uyu munsi ingabo z'u Rwanda sibyo ingabo z'u Rwanda zibaye zigiye muri Kongo nka kuri Sadek yari yagiyeyo nazo twozamagana nka kurya twamaganye Sadek sibyo ibyo ngibyo ni ibintu bihari umurundi rero nahora avugwe kubera kuko ari iwacu kandi ntahari nk'uwahajanye umutekano sibyo kandi gabiriya ese ko bahiye ubwoba uvira itaravamo noneho nivamo twatureba gutya hakurya ahubwo bene bacu bazahita bica iryo joro bavuga ati noneho gabo badutuka n'ingwate zacu ziri hari mugende mu bice noneho ndore bari ku marembo bari ku mipaka rero nareke kwicisha abantu kandi abantu bose tubazoje kuri YouTube ngo kuja kuvuga ikindi ntibazoje kuvuga ibyo mbaye ahaga yemera abo batemera
Yeah. wenda urujijo umuntu ashobora gukuraho hano wenda ni uguhayilayitinga ni ikintu kimeze nka manipulation yo kumanipira abaturage kugira ngo byisange bari kuvuga ibintu wakeneye ko bavuga Yeah. none nibamara gusanga bari kubivuga bitirirwe bibitirirwe kandi we yamaze kubapfununduraho bari ati kuki mutaza mu yandi magambo yabateye ubwoba ngumba yahaga arareba conflict ziri hagati y'igihugu cy'u Rwanda n'u Burundi none agashaka gufata umunyamurenge tugire groupe y'abanyamurenge nini ihamya ngo ko kumwanzi w'umunyamurenge ni umunyarwanda sibyo none ga nyine justifie rero kuba muri Kongo kw'abarundi none nibamaraga kubatuka ejo n'abanyarwanda n'abanyamurenge bari mu Rwanda bagirega insécurité batangira bavuga ati okay nabo bongere bagire bya bitekerezo zambaye ubwo bivuze ngo nabo bazosura bavuga ngo bazobabwira mu Rwanda tese ko mudahagurutse muze ko hakana biriya bene wanyu bavuze ariko uruvuga tuzoba tugiye gutwarwa none umunyamurenge aho ari hose ku isi aborege aho afata urumva ejo bizoja muri Kenya dusange ku isi dusigaye nk'agati kasigaye ko nyine urabona niyo batwikaga imbara ugasanga ari nk'agati katakozweho n'umuriro kama gasigara ko nyine mu murima w'intuze w'imbara ne kuzusanga n'umugore wagiye gutera yamanitseho ihuzu urumva twama dusigara natwe turi nk'agati kasigaye mu mbara yahiye bivuze ngo yakinnye politike yiwe akayikina neza ariko adashizemo umukozi wa leta mu gushira abantu mu kaga niba bo bafitanye ibibazo n'u Rwanda nabyo expressing bibi byabo bitabwiye kuvuga ngo umuturage w'umunyamurenge uri mu Burundi ngo naze kuri media ze kuvuga kuza gutuka u Rwanda ngo aze gutukana kubw'inyungu ze cyangwa ngo aze gutuka abayobozi uwo ari we wese kuko umuturage we yari yicecekeye kandi guceceka k'umuturage nticyakabaye ikibazo naho ngo M23 nabonye yirata ngo M23 kubita natwirwana ko bitarafata Uvira ngo saba Abarundi babahagaritse none sibyo sawa sabyinyo se nta Barundi bagezeyo Abarundi babashoreye babakura iruguru mu birunga babacisha ku ikaburimbo sibyo barabacisha mu mazi ku ibote ni Bukavu babakurayo babacisha ngomo none babajyamishije imbere yo mukamanyora karagira ngo harane ho hagoye ubu ngubu yirata nkaho kuba Uvira itaravamo n'imbaraga z'Abarundi na bado buri yereka nkubwiza ukuri nani Gabi nubwo nabo umunyantege nke binganike ukankubira muri ino studio ukangeza hano kuri kino gikuta sibyo iki gikuta kirahindukira kikaba imbaraga zanje nta bushobozi ubu gifite bwo kuncisha muri kino gikuta kugira ngo ariho ntambukira sibyo bishatse kuvuga iki kwicwa tumaze kwicwa amapfa y'abanyamurenge ya buri munsi n'abatutsi muri rusange muri kiriya gihugu cya Kongo byonyine birahagije kugira ngo bitubere urukuta rwa backup sibyo baratwishe batugeza ku gikuta ubu nico kiri kutugarukana n'imbaraga kugira ngo duhangare umwanzi urumva tibishoboka be nubwo ari uruhinja urufata ukarusunikwa ukarugeza hano ku gikuta nta mbaraga ubu gifite zo kugira ngo urusesezemo rudapfuye iki gikuta gihinduka imbaraga zarwo bivuga iki tagire ngo kuba abantu baramaze imyaka babicwa imihani gatwikwa sibyo rugezi yari maze imyaka 8 nta munyamurenge wigeramo ariko ibaze ngo umuntu ageze mu rugeza gaturika karira kubera ko yari ahakumbuye urumva ibaze rero umuntu kugera ku irumba gaturika karira umuntu wo kumonye yagera kumonya akifotoza yashitsa ifoto ku rubuga rwo kumunyi twese emotion zikadufata muri make bikabigitangaza kugera iwanyu ntagire ngo ibyo bintu ni ibintu byoroshye twebwe kugera iwacu ubu nyine byabaye amateka kuko twarahakuwe n'umwanzi rero nimba turwana nabo nk'abantu babashaka iwabo pana babashaka iwabandi kandi afande makanika no wavuze ngo uje wabo ntatungirwa itoroshe ariko kandi twebwe numvise yana bivuga ngo none ngo wazamuye ngo abo bamakanika ngo saba bazarias hari ikibazo bazarias no munyamurenge makanika no munyamurenge sibyo ibyo rero yari kwaje iwabo tibisaba ngo yari kunyura hehe sibyo ibi bintu nkubwiza ukuri Gabi habe nubwo isi zo duhagurukira ariko agaciro kiwacu kazagarwa n'abasore biwacu gusa uwo nguwo yari ibiganiro cyangwa se reaction ku bijanye n'ibyuriya mugabo
agenda avuga ntidushobora gukotinga ijambo ku rindi y'ibiganiro bitabarika Yeah. akomeze akora ibiganiro buri munsi ari mu kazi actually urebye ibiganiro ayo uploading ibiganiro byiwe buri munsi kuri izo channel kandi zombi content bafite ubu nyine ni iy'abanyamurenge bavuye ku iti kuri yiwe na Scovia Mutesi none ageze kurya Azarias na Nyarugabo kuri uyu munsi erega Nyarugabo na Azarias tubafiteho urwibutso rwiza mu frere. Tugarutse kuri iki kintu kuki abanyamurenge muri aka karere k'ibiyaga bigari babaye impagarara mu cyane bikabije umuntu wese bavuze apana kumenyekana buri wese ari wo ashaka gucamwo kugira ngo agere kuca keneye erega kuko nimba ashaka kubavuga gutyo nuko ababonamo ikintu gituma bakoresha iryo zina ajustifie kuba hariya erega reka nkubwire Gabi ubu nyine nyuma nibyo nakubwiye tureba iyi freshness iri ku bwoko kuvugwa kwacu dusa nkaho ari ubwo tukigera ku isi gushaka ikibaye cyose umunyamurenga kivugwemo acisha inyuma y'ibyo byo ibi ntugire n'ibindi ubu navuga ngo ari amaraso ya zirantware zose uhereye ku musirikare muto ukageza ku musirikare mukuru w'umunyamurenge wapfuye ari amaraso yabo agomba kutugeza ku kubaho kwacu hanyuma rero ku kubaho kwacu kugomba kugira intambara nyinshi imbuto yose urayitera ikagwana intambara yo guseruka mu butaka ikigizaho itaka wowe urayihamba ukayirenzaho itaka ariko kubera kuko ifite intego yo gukura yo kwera ikarwana urebe nawe agatwe k'ikigori kakikuriraho itaka ryo hejuru kakikuriraho imvura n'ibishingwe sibyo karangiza kakera abantu bakarya ibi turi gucamo turi kwikuriraho itaka muri rya fumbire ry'aya maraso y'abene wacu ari mu butaka niyo mpamvu bambaye ahaga bagomba kuhaza ririya n'isuri riba rije ritambuka fumbire nubwo n'isuri riba riciye hejuru ariko amaraso kubera ko iyi mbuto ifite mboreyo ifite ariya maraso ubwoko bugomba gushibukaho bukabaho kandi noneho bwamara kubaho yaranavuze ngo Azarias Ruberwa na Nyarugabo bamaze kubona ko bananiwe ngo bakwema yabo ati batangira gushaka andi maboko harimo ba Dr Kaniki ataba bandi rero yanamwise Kanyiki ni Kaniki ataba bandi rero na maboko yabo nabo ntimubashira amagaya kubera ko na maboko yabari nta kibazo hatabayeho kurwanirira bato ntabakuru beje tuba dutegura mu ijambo rimwe nico namubwira sibyo none se twebwe twabwizweho umuvumo ku buryo ba data bagomba gusaza basigirage kandi ntibadusigiye aho bananiriwe badusigiye aho baturaze Nyarugabo gusaza hanyuma nkamwakira hari ikibazo niba yaraduteguye ahubwo n'abayobozi beza si umupasiteri bamose bateguye bayoshu ninde muntu utagira umusimbura arashaka se ngo Nyarugabo azahora ayoboye kugeza ashaje apfuye nihe message wamuha uyu mugabo rero no kumubwira ngo wenda kugira ngo wenda uhita ukomeza mu banyamurenge hari amacakubiri y'abanyamurenge bwabo so amacakubiri ari mu banyamurenge cyangwa se kutumvikana ku kintu cyangwa se kutabona ibintu cyo kimwe then hinjiriyemwo abanyamahanga bandi bashaka kubiriraho ni kuvuga ngo ni ugusahurira mu nduru hari induru bariya abantu bari kuma barwana reka nsahure biriya bintu uzaba kubera ko bagihuze bo ubwabo cyamba marishe nihe message yawe mu by'ukuri umushumba cyangwa se umubyeyi mbaye ahaga mu cyubahiro cyawe ntidufite ubushobozi bwo kukubuza kuvuga ariko ibibazo byacu birekeretwe twebwe turavukana turaziranye nitwe dusabana abageni nitwe dutabarana mu jago byacu rero ibintu byacu birekeretwe dufite akababaro buriya iyo aza kuza aje kurirana natwe twari kumufata nk'umutabazi ariko kuza n'inshuro umushumba nkawe ugahaguruka
ukavuga ngo nta banyamurenge baguye mu Burundi ngo abanyamurenge baguye i Rwanda ukirengagiza umwobo uhamzemo amagufwa y'abanyamurenge hariya mu Gatumba. turi no kwegereza kuja kwibuka igihe biciwe. Ibi rero binafitanye isano. Uzarebe buri gihe iyo hatangiye tugeze mu kwezi ko kuja kwibuka hagarukamo i Burundi tihabura igihe hakogwa ibiganiro nk'ibi byo gusa nko gupfuza, kuko ubundi se wamugane barareka gupfuza batarafata bishe kandi birirwa bidegemza mu gihugu. Numvise avuga ngo rega ngo nabishe ngo bari bakoranye n'ubundi na Bazarias. Okay, niba bokorana na Bazarias bakicizo bibaha uburenganzira bwo kudafatwa. Bazarias baha budahangarwa bwo kudafatwa ngo baziri bizabo mu Burundi ku buryo yokoresha ngo yica abantu mutumufata ngo shikirizwe ubutabera. Ibyo zose ni imvugo zo kugira ngo bahembere amacakubiri muri make baducemo batubwire ngo rega n'ubundi n'abantu banyu bishwe na bene wanyu. Hoya bishwe n'ubutegetsi bwari buriho bwanyu kandi ababishe na abanyu n'uyu munsi bari idegemza. Sibyo imyaka imaze kuba n'imyaka 20 irenga abantu bacu bariciwe aho ngaho, ababishe barahari. Sibyo nta wafatiriwe imitungo, nta n'uwahunze igihugu yewe mwananiwe kugeraho, ahubwo nuko nta wamukurikiranye. Rero reka kudukora mu gikomere ubundi uri n'umushumba wagombye kuba ugenzwa no komora imitima ibabaye apana gutoneka ukomeretse. Dufite igikomere kinini kitatwemerera kwihanganira imvugo nk'izo zawe. Uyu munsi wenda ubwo bushumba nibwo kuba umushumba, ubwo bupasiteri, izo nyigisho z'umushumba umeze uko nibyo mvuze. Ubundi naga gaciro zibe zagombye zo guhuza abantu, zagombye kubizo komora abantu. Ariko twebwe aturari ijoro yaranavuze ngo sinkiryama, ati ngira ngo nsinzire nkamwikahwa kugira ngo ndebe biri musozi, kugira ngo akora ayo manama. Ikindi numvise ura mu nyamakuru nafite impano y'ubugome, ura wamukoresheje uriya afitemo ubugero umuhanga mu bugome ni nabi n'incuro, kuko yaravuze ngo none ngo mushumba ngo urakomeye, ngo abanyamurenge ngo ubunyene baragenda bagakora space ngo amasaha 6 baba kuvugaho yewe tumuvugaho n'imyaka 6. None se nyine ntubizi ko akomeye mu bugome bwo gushaka kutumarisha. Harakomeye tugomba kumuvugaho. Ikindi urira ntumuhitiramo gamariramo, ikindi nturamuhitira iminota ari bucecekereho. Sibyo turacafita kababaro muri twe katwemerera kurira amasaha 6 kuri space. Sibyo kuko hari umugabo w'umunyamurenge ngo bamukubitiye Buvira arirageze mu bibogobogo. Sibyo kubera ntiyaririye mu maboko y'umwanzi, aseruka gucya mu muhanahure n'abavandimwe araturikararira kubera kabonye wiwe. Natwe rero hariya niho tuba twahuriye ukuhabe n'ubunahuye na Gabi kugira ngo turire ibyi wacu. Sibyo nzabona n'abantu babitindaho cyane ngo kwirirwa abantu baje kubivuga ngo kumbuga nkoranyambaga. None niko gatorero dufite tuje guhumurizanyaho, tuje guhora nawe niho yabivuga kandi nawe niho yabivuga. None se tuza gusubiriza muri office ya dufite audience se tuhagera udutambikane. Ibyo bintu rero urwose ibintu zacu genda ubigendere kure ubireke, kubera kuko nturi umunyamurenge. Ibintu z'abanyamurenge ubirekera abanyamurenge bariya bo bacu utugara nta kibazo, nibo dufiteho urugamba rugeze. Urugamba rwacu n'akagara rufiteho rugeze, bamaze no guhinduka hafi ya bose. Sibyo nta kibazo dufitanye nabo, kandi baragiye no kumushaka baraze. Ibo rero niba baraje kugushaka baje kugushiraho urubanza bananiwe, baje kugucuranurira ibitekerezo byabo imbuto itareze, baje kuguha imbuto itera, baje kuguha amagi y'amahuri. Sibyo ibintu byacu rero mushumba agenda bireke. Wenda ukiri aho hari ikindi yavuze ngo wenda twari tugisize kandi naco numvise kiri ku banyamurenge atabanyamurenge mahoro n'abandi bo hanze hari amafaranga batanga, atari ko se amafaranga atangwa arashika. None hana nabesha hari nayo yavuze Yazarias ngo bamuhaye 1000 biramureba kuba yashitse Uburundi ko ntayo batanze bagoma no gukora audit y'amafaranga atabareba. Yesu ubundi mayahaga ninde muri office gukora audit y'amafaranga ko yashitse cyangwa atazashika. Tuzomufotorere ngo tumubwire ngo runaka bamuhaye ifu res
kuko ubundi turi kumwisobanura iki oya ahabwo muri make ni nk'interahamwe iri muri ari interese gute kumenya ko amafaranga akibasumba yohereje kuko niwe yashinje ngo amafaranga ngo azatanga ameze nk'interahamwe iri muri Kongo ishobora gushaka gukora audit y'ibikorerwa i Kigali yahunze igihugu none kiraba itangira ihamagara tese convention yubatswe n'amafaranga yatanzwe inkunga iherutse kuva muri Qatar yakoreshejwe gute ibyo bintu interahamwe uje kubibaza none se mbayahaga ninde ubwira ngo aze kubaza ngo amafaranga atangwa ngo arashika umusore idubu riri muri Michigan umusore uri Kayore yitangiye umusanzu y'uzamuka kiyagiye kubaza kiyama aha niho wumvira ko nibyo nako karashaka kugira ngo abanyamurenge akontorore manipulation iyi ni manipulation yo kumanipira abanyamurenge bashaka kumva ivyo bitekerezo bamara kubyumva bavuge toke kumbe n'abanyamahanga barabizi oya nuko duca n'abanyamahanga ibi bintu niko byo kubwira natangiye mpanga kubwira ngo sibishasha biriya byavugwaga na ba Rutikanga ngo amafaranga ntashika byavugwaga n'abariya bashinga byavugwaga n'abariya bantigonza byavugwaga n'abariya bandi batandukanye bose bamuhiziye mase baramushubuje cyane umuvandimwe muhizi urumva nibo bagiye bafata biriya bitekerezo bashaka undi muntu biza bigaruka ni nkabishasha kuko ngabo imaze kuba indirimbo imwe hari umugabo urumva yase nibwo yarakigera no mwivire iriya ndirimbo ngo ni you are alpha and omega iri agasanga buri gihe bagiye kuririmba baza bayiheraho bakayiramyaho none ubuce kuri ndinga yanga cyose ati ninga none se nubundi si you are alpha bari buririmbe ati narayumvishije ni sindi bugende noneho natwe ubwoko bwacu tugeze ahantu tumaze kumenya ubona gusa natambunere yantigonzo gatuvuga ati nubundi twari zo kurwanya ubutabazi sinirwa mbere noneho bashaka indi shusho shasha bazana mu mukino bizeho tayito y'umunyamurenge ibintu n'ifoto y'umurundi ibintu umubyeyi cyangwa se umushumba muniga ntamahinduye mbaye hagati y'uwo bihindura tibishoboka tamurusha imbaraga tibishoboka sibyo uyu munsi nta kintu gishasha wutuzanaho kitazana ahubwo nuko mwamushaka niko kuri startinga izo mwavuze bimaze guheka abatutswe kuva kera nibimenyerewe gutukaza Arias kuri social media nibimenyerewe n'umwana w'igitambambuga aravuka mu gitondo akaja ku ntuza akamutuka sibyo ubundi si n'umuco w'abanyamurenge by the way sibyo tureba habe n'aba bantu twe tutemezanya nabo ntabwo nuzuka unze kumutuka barimo abavyeyi barimo ba data bukwe barimo ba muyomba sibyo n'abacu bayobye tugomba kubayobora bakayoboka inzira y'ukuri bakagaruka ico tutumvaho kimwe si impamvu yo kugifunga gitume tuba banzi nabo sibyo ariko bayahaga cunga sana we yoba umwanzi rwose mbayahaga we yoba umwanzi ntamera nk'uwo munyamurenge w'Akagara ubundi mbayahaga we tukibushanye urede ababaye umwanzi ariko umuvandimwe tukibushanye tuba tugomba gushaka inzira yo kumvikana rwose kubera ko damu ni nzito kuliko maji none se ntibafunze imipaka yabo n'abanyarwanda kubera iki ari byo batumvikanye ariko twebwe turacahurira n'utugara mu materaniro baracaduhameza tukayabaha turacashingirana sibyo kubera iki nabavandimwe ariko kera murana mukosanyije imipaka mukashiraho uburinzi cyo huriye ni politiki cyo muhuzwa mwebwe ni politiki ariko twe dufite isano y'amaraso utavangura dugana ku musozo hari n'ubundi bimaze iminsi bisa n'ibiri gutrendinga cyangwa se byavugishije abantu kuri space cyane audio muzehe ntuyahaga yatanze kugeza ubwo abatutsi n'ubundi abasa n'abari bibumbiye mu kintu cyo kwirwanaho bose cyo kurwanira kozi imwe ubona byateje umwiryane abantu basa n'abari kugenda gutya kandi bari mu nzira imwe niki wabivuga kuri iyi konsani yawe kuri ibi bintu mu by'ukuri ngira icyo mbwira abavandimwe duhuje ikibazo cyo gupfa no gukira kuko nk'aba abantu dukunze kuvuga ngo abanyamasisi ariko buriya muri noro haba ahantu henshi bava mu bice bitandukanye ariko dutangiye kubimenya nyine kubera kwegerana kubera guhura kubivugaho mu by'ukuri nabwira abavandimwe muri noro ntitukemerere habe n'akantu gato akenge gato kacishwamo umuyoboro wo kudutandukanya sibyo habe n'ubwo umwe muri twe yuhusha ijambo runaka
cyangwa akavuga ikintu runaka ntibikabe impamvu yo kudutandukanya. Erega tumaze kwiyubakamo imbaraga zacu z'abantu bo muri side no muri noro cyane cyane abavuga ikinyarwanda ku buryo twari tumaze kuba ubukombe muri kiriya gihugu ku buryo byari bihagije kugira ngo turinde abakiriho sibyo. Ibi bintu uzubona abantu bagashaka kudutandukanya bakatugira mwo babiri ngo bene data ngo bo muri M23 n'abantu bo muri twigwane kuri ubu turi umuntu umwe sibyo. MRDP na ARC zose nyine turi umuntu umwe twarangiza tukaba munsi ya umbrella ya AFC sibyo. Ntitwemere utenganifu biriya bintu rero bigaruka ku space bishaka kuvuga kuko hari amacakubiri hari kutumvikana. Uriya ni umwuka wose wo gushaka sibyo gutandukanya imbaraga zacu. Yes, abantu batangira urugamba koze zasaga n'izitandukanye sibyo. Twebwe bacu twarabyutse mu gitondo batera ku irumba bamuzehe buhuru binjira mu mazu batora imbunda sibyo. Abandi batora imipanga abandi batora amacumu sibyo. Bose bakaja ku rugamba. Amaronda aratangizwa nta hantu twari twicayiranye igitabo ngo tuvuge ngo tugiye kwandika ibi n'ibi ngo tuvuge ngo turi kubisaba leta ya Kongo. Icyo kico uko kuri turagufite. Ariko hari undi muntu winjiye mu rugamba afite ibintu asaba leta ya Kongo yarari no muri iyo leta batabyumvikanaho akinjira ishamba. Twe nta shamba twinjiye ahubwo umwanzi yatwinjije ishamba. Hanyuma rero kuba rero twaragizweho ibyo bibazo tukarwana rwa rugamba rutari rufite inyandiko runaka y'ibyo dusaba n'ibiki urugamba ruzarukura ibita biraramba ibita biratinda bimare gutinda uburyo rero bwiza bwo gukuraho bita bitunguranye bya buri gihe muri make gusa leta buri iyo yari kuza ikamigarurira intuza ikamivuga ngo mayi ni basubire mu gihuru ibiki bita birashize bikarangirira hariya ikindi gihe byari kuzongera bikagira gute bigaturika mu buryo bwiza rero bwo kugira ngo hirindwe bya bita bitunguranye ejo bitazoturika kandi ngo duhore mu ntambara buri generation ije igwana buri generation ije irwana. Tugomba kugira ibyo dusaba ino leta tugomba kugira ibyo duhindura ino leta hanyuma kwigwana kugahinduka ntikube guswa kwa kundi ko kuvuga ngo twagwanaga tudafite ibyo dusaba tukagira natwe ibyo dusaba sibyo ko guhabwa agaciro nk'abakongomani bose muri Kongo sibyo. Ibyo byose bikagenda natwe tukaba yankiri n'abantu bazabata buri haro itavuga ngo yango kwigwana ngo twirwaneho barayishimuse ngo yare twirwaneho y'abaturage ngo bukembwe twirwaneho y'abasirikare ngo bicama none yabaye icama ca MRDP cya kanike sibyo. Nisawa reka tuzemere none barashaka ngo kuba twarategwaga gusa uzi ko twakaza tugenda mukarasa mayi yabateye mwamara kwitsa kwa Kagembe gutya mugasubira bakamatuma abagabo babo ngo mugende muje kwaga kugira ngo babone uburyo babone umunyu bakamabaza ngo turazi tukamatwongera kandi tukamatubaha inka zacu bakaja kuziragira. Ibyo bintu rero bigomba ibyo byari bitabza ba papa ibyo byari bitabza ba chef Tom byarangiye ibyo byararangiye. Ubu nyine tugomba kurwana ku isasu zabageza ku gikuta gituma bicara bakicara tukaganira tukagira ibintu gatuzana byanditse ngo turabasaba iki niki rero abantu ntibakabyibazeho ngo twirwaneho yarahindutse ahubwo yarakuze ibita byarakuze ibita byatugejeje ahantu tugomba kuva muri bino bita hakaba amahoro kari amahoro ari i Kigali nk'aya amahoro ari Nairobi nk'amahoro ari Kentucky tudatinya ngo bizosubira kubaho ukundi kandi ibyo rero bigomba kumarwa n'ibyanditswe. Rero izi space rero no space z'umwiryane w'abantu muri noro niki nzasigaye naboga ngo bafite akagara kiwabo kitwa abanyemera abitwa abanyemera muri noro urumva nabo nabandi bahagurutse batemera kwigwanaho kwa M23 cyangwa ni ibintu byinshi kuri space nariko numva abantu bavuga ngo natwirwaneho ngo nibaze ifate ngo uvira ngo kugira ngo babone biriya byose na makuru afande Makenga ataraza ngo avuge afande Sematama ataraza ngo avuge kandi nibo bakamanda babiri dufite umwe ni kamanda wa M23 undi akaba kamanda wa twirwaneho sibyo. Hanyuma rero kubera ko dufite ibyo dusangiye ibyo duhuriyeho iyo mikoranire yabayeho sibyo aho none kuri space hazabaho nka period hakama nko umunsi ngo habayeho kuyobya abana baje muri none ntibaje wabo turabyo bene izo space umwijyana ukamufata nk'icumwe
ubu Burundi baba bayobye utabantu bigendeye iwabo n'ibya bindi ibita byarakuze tugomba natwe kugira iwacu hakora kuri kaburimbo urumva uwo munsi abantu bagomba kubimenya hanyuma uwo mwijyane rero ugasanga undi uragarutse ngo twirwaneho ndihabwa agaciro ngo muri noro gute muri AFC gute itagahabwa ntuza Dr Kaniki niwe wungirije Colonel Nanga sibyo dufite aba officers ejo bundi muri promotion zatanzwe z'aba officer muri M23 ba major Nikindera babaye promoted sibyo ava kuri captain aba major ba Fandiki Mararungu babaye promoted ni benshi twovuga nde tukareka nde sibyo aho abazashaka kudutandukanya nigeze kumva hano undi muhungu wavuze kuri space ngo oya ni kuri YouTube ngo M23 niyo yafashe ngo Goma ngo yonyine umunyamakuru mu Rwanda ngo nabantu muri Nord bonyine yafashe kinyoma cuzuye hari harimo abana b'abanyamurenge hari harimo abana b'imasisi hari abana b'irucuru hari abana bo muri Kongo abakongomani hari harimo abakongomani M23 nishaka reka gutangira kudutandukanya ngo uvuge ngo M23 uyivunjemo imisozi n'ibice hariya harimo abana b'abanyamurenge bahaguye harimo abana b'abanyamusisi bahaguye harimo abana b'abaki bahaguye ibyo ni ibintu biza zo kugira ngo bidutandukanye buri gihe tuza twumva ko niba habayeho no guhura hari igihe nk'abantu babaye basekara ukamusanga habaye nk'udutsiko ngo abana bo muri etat major abana bo muri executive nabo kamusanga ni nk'ibyama bibiri no kubahana kugasa nk'ugutandukanye ariko twebwe intambara turimo turi umuntu umwe nk'umukongomani wenyine wawuzana impindura amatwara muri Kongo rero uwo mwijyane tugomba kuwirinda utanaba ikibazo noneho nuko uri mu bantu basa naho bavukana bamwe okay muri Kongo ufite amoko 450 na arenga ariko abanyamurenge n'abatutsi bo muri Noro basa naho aribo begeranye cyane nibo bagiye kuryana ni nabo tuvukana nibo bagiye kuryana mu mugambi bari basa naho bakomeje utaragira huje uko kujyana rero kuzanwa n'abarya bake bo muri twe bo muri Kivu y'amajyepfo kandi abo tuvuga bari kuryana ntabwo ari abari ku rugamba nabari hano ku ma space ninde kandi impamvu tutabatasha agaciro bari kuri space nuko ibyo bitekerezo byabo bigenderwaho oya ninde mu officer sibyo uri muri M23 udafite umwana wo muri Sud Kivu umurinda aho ninde wo muri Sud Kivu udafite umwana wo muri Nord Kivu umurinda sibyo ibyo bintu kubera hari ikibazo bibatwaye bari ibintu byo gutangira biriye ni ibitekerezo biza bidutandukanye twumve kuko n'ubundi n'abandi tuvukana n'abandi duhuye kandi ari abavandimwe bacu dusangiye gupfa dusangiye no gukira sibyo dukwiriye gukuza ibitekerezo byacu tukemerera amakuru gusa mwavuga ngo tukemerere igishobora kuturyanisha twenyine bake bo muri twe nibo bagaruka bakavuga ngo twirwaneho ngo ntiyubahwa hariya noneho bitume n'uwacu warushigikiye koze kwirwana avuga ati subundi turakomeza dushigikire M23 kandi batubaha twirwaneho afandese matama ariko urabona rura rugenzi yakoze go kuva kuri kaburimba agahuruka hariya mu ngabo zamujanye ntiyarimo amoko yose y'abakongomani kubera iki batavuze ati jana nabi wanyu gusa afande Makenga hari ntabana abanyamurenge ari kumwe bamurinda bateza agatuza kabo bari kuri Kotagadi kugira ngo baraswe isahiye yose bamurinze tibahari none uko bazaza buri gitondo baza afande Makenga azoze abuzukire kuri YouTube atubwira ngo kuri ngutsa tububaha ngo abanyamurenge bategereje ngo Makenga azoze kuvuga aho bategereje ko Colonel Nanga azovuga azoza agasubiza ntigonza hari ibintu bimwe umuntu adatekereza ukabona ni ibintu bimwe ukwiriye gusimbuka ntunabitekerezeho bariya barajwe inshinga n'ibintu karategura ibyo azovugira Katare ngo ategure n'ibyo azoza kuvugira kuri YouTube gusubiza kuri space kuri space Dr Kaniki aze kubeshuza rutikanga mwe ngo nukuri rutikanga ngo ikintu uvuze urabeshe afite uwo mwanya tibishoboka bafite akazi kenshi iki aho bafata umwana uri mu rugezi ku burinzi abanza ave ku irondo aze kuja kureba umunyamakuru mu madegu ngo ndashaka gusubiza Muniga Ntama
cyangwa ndashaka kuza gusubiza umuntu runaka ntibibaho. Bo bari muri twiga, abandi bari kwikaye, kandi bigomba guherekezanya kuko ibita byarakuze. numvise Godfather ari kuvuga ngo kubera iki abanyamurenge batakoze space yo kwamagana audio y'uriya musaza Tuyahaga. Nta mwanya dufite. Hari ibintu dufite, abantu bafite ibintu byinshi, sibyo? Tugire tuje kwamagana bitakwira, tugaruke no kwamagana Ntigonzo. Ninde muri community y'abanyamurenge? Dukore space yo gutabariza abantu babicigwa mu mikenke n'ahandi. Dukore space yo kuza gusubiza patriote uri yashinga. Uko neza buri mbwa yose tugiye kuzaza duhindukira twitera amabuye. Twogera tituzanze. Umuvandimwe Godfather anabyumva. Tanga message kuri bano bantu bacu bose bo muri none n'abanyamurenge bari muri uwo mwiryane. Nihe message yawe? Bavandimwe dusangiye gupfa no gukira abakongomani. Bene mama, bene data, tugomba kumenya kuko twese turi umuntu umwe dusangiye gupfa no gukira. Titukemerere umuntu wari we wese ufite ibitekerezo nk'ibi ngibi byaba bambaye haga kugira ngo turangaze. Sibyo? Dukore abari mu bihugu bitandukanye mutanga imisanzu. Nta gihugu na kimwe dufite kiduha amasasu, nta gihugu na kimwe kiduha imbunda gihari. Zizava muri amadolari 25 yawe utanga uri muri Amerika, zizava muri amafaranga 1000 uzutanga muri Kenya. Twe nta n'umwanya dufite kuja kubaza ngo ese zazishika, tuzatubibona ko zazishika. Niyo mpamvu tugira cyo tukabona umuntu afite ikirato ruguru, niyo mpamvu tugira cyo tukabona iduru riri ku burinzi rifite ikoti ry'imbeho. Nta yindi soko barema ni iyi misanzu yacu. Dutanga imisanzu twivuye inyuma. Iki kintu tucumve cyane ntiturangazwa. Biriya bitekerezo mwumva bavuga ngo amafaranga mutanga ngo ntashika. Iyo ataza kubashika ntitwari kuba dufite biriya bikoresho biri hari. Kuko nta mubyeyi dufite wundi uzuza kutwonsa. Nitwe twenyine tugomba kwishakira ikiduhembura kikaduhemburana n'abacu bari hariya. Nitwe banke yacu twenyine tugomba kwikora mu mikoro yacu. Ushobora no gusibinga rimwe ntiwiyogosheshe. Kandi ubwo ndikubwira abantu bose wabura uwo muri Noro wabura uwo muri Sud. Financement yacu ni twebwe twenyine. Wakwiyima ipantaro warugiye no kugura ayo mafaranga ukayohereza kaja gukora akazi hariya. Hanyuma rero y'amadolari yawe 25 utanga cya gihumbi cawe utanga muri Kenya. Uri muri Kenya mu bihugu bitandukanye dutangira amafaranga. Umwanzi ntaturangaze muri ibingi bakoresha nkabira bitekerezo zambaye haga avuga ngo ayo mafaranga ntashika, amafaranga arashika kuko turayabona, tuyabonera mu mwambaro. Umusozi wiruka muri zirankango za ruguru kuri iriya misozi kirata cambari yinga rimwe kugira ngo abone rero ikindi kurindi yinga abone uko arwana nuko utanga umusanzu. Tureke kurangazwa n'umwanzi kuko twebwe twenyine nitwe dushinzwe gufinansa runo rugamba rwo kwirwanaho ndetse no kubohora igihugu cacu. Hanyuma rero ni mu rwego rwo kugira ngo turushizeho no gukomeza kwita ku bana b'abatabazi. Igihugu cyose urimo umwana w'umutabazi ntagomba gusiba amasomo kuko murabizi yari gahunda yatangijwe yitwa twirwaneho muri education. Waba uri uwo muri Noro, waba uri uwo muri waba uwo muri Sud Kivu, birakureba kugira ngo umwana w'umutabazi, umuntu wagurutse agatabara, urwane ku mwana wiyo kugira ngo ejo tutazagira abantu benshi basibye amasomo. Hatabayeho kurwanirira abato nta bakuru bejo tuba dutegura. Murakoze cyane. Ugize neza ukomoje ku kintu wenda ndi wite nkubazaho mu kanya gato cyane tugana ku musozo kino ca twirwaneho muri education. Yego. Kigeze abana bari ku masomo kandi biyongera umunsi ku munsi kubera ko abagabo baracarimo bitabira urugamba. Cyane cyane ni gahunda yatangiriye muri Kenya ariko ndetse n'abandi bari ku migabane itandukanye bagiye batanga support yabo. Hanyuma rero iyi gahunda irakomeje, abana bose bari ku ishuri, nta mwana n'umwe kugeza kuri ubu utari mu ishuri nkeretse abitewe n'impamvu ziwe bwite uburwayi n'ibindi. Ariko kubijanye n'uburyo bw'ubushobozi muzukura abarwana shaka ku isi yose babihagurutsemo kandi babihagararamo neza. Ibyo nabivuze rero ngo abana biyongera buri munsi, ari igihe muba mufite abana 300 kuri uyu munsi, ejo bagatabara umugabo ufite abana 7 mu gihe mu gitondo kera bakaba aba bana nabo bakaza biyongereyemo.
ni nayo mpamvu rero duherutse igihe duherutse na bacemani hano tuganira bavuze yuko batarishurirwa hakibura abana 100 batarishurirwa mu makuru waba ufite abo bana baba barishuriwe bose. Uburyo bagiye babikora bagiye bafata abantu ugasanga wenda umwana wishura amadolari 100 birashoboka ko baba bamuhaye bamwishuriye 50 bakishurira n'uyu kugira ngo batirukanwa. Niba tuvuze ngo bamaze kwishurirwa ntibamaze kwishurirwa yose bose, ahubwo bose bamaze gusaranganwa ayabonetse kugira ngo hatagira umwana wirukana. Iyo niyo gahunda rero. Urumva ni nakazi gasaba imibare myinshi kuko urumva izi updatinga buri munsi. Urumva bose ntibiga ku ishuri rimwe ku buryo muvugana n'ubuyobozi bw'ico kigo. Kandi rero kugira ngo abayobozi bacu banakora akazi gakomeye, tunabashimira abayobozi bacu muri Kenya, ayo makuru bayararane nuko bataryama kugira ngo making sure ko nta mwana w'umutabazi wirukana. Urakoze cyane, reka tubashimire kubw'umwanya wanyu n'ibitekerezo byiza. Aho avuga ati intambara cyangwa abarwanya ibingibi yarahindutse, aho irwanirwa si hahandi, ariko ibingibi bizambaye haga n'ubundi buryo busha, ariko ibitekerezo bya bindi birwanya cyangwa se bicamwe abantu, ariko uburyo byagarutsemo nibwo butandukanye. Ubwo abantu nyine bararye bari menge, barya ibyo bumva cyangwa se ibitekerezo mu konsoma, mureko ko nta ngaruka bibagiraho cyangwa se impinduka bibagiraho. Kubireba si ikibazo, ariko kuguhindura nico kibazo. Ngomba kubitegera nk'umuziki utambuka. Reka tubashimire. Aha ni kuri Afrimedia Live, mwari kumwe na Director Gaby umuhoste wanyu, kandi ibiganiro byacu nakagaruka, ibindi byinshi byiza biri imbere. Stay tuned, ukore subscribe, ubundi dukomeze tubane, dukomeze twaguke, uyu muryango uraguka uko bukeye nuko bwije. Turi kugira ngo tugane ku bihumbi 150, nimugire vuba twuzuza ibyo bihumbi, tureke gukomeza tuvuga aho ngaho bivuze bare 200. Siko abakuzi ba Afrimedia no hanyuma muri road 50, ariko tugiye kuyigeraho. Ni gato cyane kabura niwe utarakora subscribe wenyine. None nawe reka tubigushimire. Uyu mugabo ni afite channel yiwe yitwa MMTV1. Ubwo nanone musimbuke mu mushigikire. Ibitekerezo n'ibya bindi n'ibingibi mwumvishe n'ibindi byinshi agenda agaragaza aho ngaho. Afrimedia rero turabashimiye, Gaby ndabashimiye, ubundi dukomeze tubane, Imana ibarinde. A world of stories.